Iwe byiza bakurikiye BTN TV kaze mu kiganiro BTN Morning Live umunsi kwa kabiri itariki ni 26 z'ukwezi kwa cyenda mwaka ne wa wundi ni 2023. Uyu munsi mu kiganiro tuza kuza kubijya kureba kubijyanye n'imiyoborere. Hari kenshi cyane tubona abaturage batabaza ubuyobozi bati dufite ikibazo runaka cyangwa se dufite ikibazo n'umuturage runaka, ariko bikaza kurangira n'ubundi umuturage ahasize ubuzima ibyo yababwiye n'ubundi barabirengeje cyangwa se barabigenzemo biguru ntege, umuturage akaza kuza kuhasiga ubuzima. Tuza kuza kureba kandi n'ibijyanye n'ibiciro ngo muzi kunyara kwa kabiri mu bicirani mutureba izamuka ry'ibiciro, tukarebera hamwe n'ingamba zafatwa kugira ngo tubashe kuba natwe ubwacu twagira uruhare mu kuba twafasha leta mu kuba ibiciro byagabanuka cyangwa se tukareba uko twazamura ubuzima bwacu. Hapo ndi njye nyine ndi kumwe na Jonathan Nikiza ndetse na Joseph Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma. Turi kumwe kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Batanga igitekerezo cyangwa se uhamagare kuri 0786686503. Ni ikiganiro kigezweho na Asante Tangawizi T. Mukanya turagaruka. Nyamutse neza. Meze ute? Meze neza. Ejo wari ufite umunaniro ariko ndakeka ubu. Mbona n'ubu ndacyawufite. Kacyarimo? Ndacyawufite kuko ndabayikoreye ibibazo by'abaturage. Hari ijambo mbwirwaruhame meya w'umujyi wa Kigali yabwiye abaturage ari ku Gisozi. Kanyinya yose igomba kwimuka. Yose. Bo baturage ntibari kuryama. Kwa kundi wabyumvise ni kwa kundi nicyo yaravuze. Baturage ntibari kuryama ngo basinzire, ntibari kurya ngo bigere mu nda. Nari narikiye tombora mubwira tuze kutubariza bosi. Kutombora n'umubigizi w'umujyi wa Kigali nimba koko ari Kanyinya yose abaturage baryame basinzire, kuko murya hari ibintu binakomeye bivuze ngo uzimura abaturage bose. Umudugudu wa Kanyinya ni munini, ni munini cyane. Uragenda ukagera ku basirikare, ukazamuka ku basirikare gatoya, ni kuri kaburimbo kandi hatuwe neza, ukazamuka ukagera ku mashuri hari amashyashya, ukazamuka ukagera ku gasoko wo n'umudugudu wa Kanyinya, ugakomeza naharya basenye hirya hose. Yego. Ukazamuka ukagera no munsi munsi y'umudugudu wa Rukeri, ubwo ni hariya basenye hose hose hasi ni muri Kanyinya. Yego. Ubu barimo kiriya gice basenye cyose ni Kanyinya. Noneho abaturage bo bagizeho baravuga ati ariko wowe ugeri guhara nka karutubarize nyabuna turabona wa mugani mbari Kanyinya yose dutangire twisuganye twigende hagende twe tutazatungurwa. Ubona nandi kintu wabonaga mpugiye muri telefone ndi kwandikira yatumbura kuri rwa rubuga duhuriraho n'abanyamakuru twese n'umujyi wa Kigali kugira ngo baze kubana abaturage mu rujijo, kuko burya iyo uyu muturage wihebye ntacyo uri kuyobora. Ni nko kubaga inka wabanje ku gukumbita ukayitrotira. Yego. Uziko leta yavanyeho kwikorera inka kuriya nyine uzicunaguza no kuzibaga uzicunaguza ikajya mu mashini igahita ibaga. Ubwo rero ngo n'umuturage yatishimye ntabwo ashobora gukora ngo bimuhire. Niyo mpamvu uri kubona abantu b'abasinzi ari ku Gisozi kuko bamaze kwiheba. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali nyakubaha meya w'umujyi wa Kigali wari ukwiye kugenda ukaganiriza bari abaturage basigaye ku Gisozi. Ngewe nk'ijisho ry'umunyamakuru wari ukwiye kugenda ukaganiriza bari abaturage n'ubwo hakiri inkubiri yo kwimura abaturage, ariko hari hakenewe ijambo nyamukuru ribwirwa abaturage bari ku Gisozi kuko ubona bahangayitse banababaye. Ubona bababaye, ubona babuze ayo bakira n'ayo bamira, ubona badashaka gukora, ubona mbega babaye desespere. Ubwo rero nyakubaha meya w'umujyi wa Kigali ngewe nk'ijisho ry'umunyamakuru nk'uko mwaje nijoro twaturi kumwe nawe nijoro n'imbwirwa nta minsi twayifashe nge na papi yari akwiye kugaruka akongera akaganiriza abaturage akabahumuriza akababwira ati biza kuko n'ejo Imana ikora ibitangaza. Burya sinzi impamvu abategetsi batareba, nanabishyize kuri status yanjye ejo imvura yagwaga ndi kureba nibereye mu rugo, hari igiti cy'avoka mpagararaho munsi nkareba ibiri kubera mu Muhima, biri kubera Kimisagara, biri kubera Nyabugogo, burya n'ibibiri kubera ngamabireba ariko inyuma. Ejo imvura iraguye irarikokereza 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 Kimisagara na Nyabugogo. Inani yahageze noneho igeze hariya mu gishanga irahagarara kuko hari abaturage bari kunyagirwa bagomba kunyagirwa basenyewe badafite aho bari, imvura irajugira. Ndavuga ati dore ikimenyetso cy'Imana. Bivuga ngo iyo amatwi ari mu rupfu ntajya yumva hari ibimenyetso Imana itanga. Nakubwiye ko ningize mfungwa ariko nkaza kubona ikimenyetso Imana yampaye nyuma yaho, mbo ntabwo ndi umuhanuzi, nta n'ubwo ndi umuhishuzi,
ariko nageze muri gereza ntangira kubona ibimenyetso imana yampaye nkabonga nti buryo nkiza kumenya ko ari kubigenda mana bigenje gutya urabona ubundi muri gare nta nyoni zihaba yego nagiye kubona muri nyoni muri gare nyinshi zinyiza imbere y'amaso yanjye muri gare ntabwo hashize amasaha abiri batamfashe ngo bamfunge kandi ngo bamfashe bamfatiye kuri gereza ngiye mu muvandimwe nyesi nkusu w'imana noneho ejo bundi nabwo umushyitsi warabaye abaturage barasenyewe bari kwimurwa bari kurira bari kuboroga ariko haza ikintu cyitwa umushyitsi imana yereka abantu ko ishobora kuyubika none ahangaha abantu barakomeza kandi abari bicaye munsi ya etaje bose barahunze baravuga ati tuguyeho we uruhare rurasohoka kandi nizo dushaka kuzubakwa mu mujyi wa Kigali urumva ukuntu imana ari igitangaza imvura iraguye yanze kunyagira abantu ejo nanabiga abantu kuba turi kumwe ati do dore ikindi gitangaza imana iri kwereka abategetsi kandi ibyo nkubwira ntabwo ari amarangamutima ntabwo ari iki burya yagombye gusenyera abantu ufite aho bajyana muvaha mujya ntabwo rero imana ishobora kwishimira ko uri gukiza ubuzima bw'abantu kandi ubujyana mu kaga ntibishoboka ntabwo naje kubwiriza mu gitondo ariko hari sinyari imana iguha waba ufite amakenga ukagira ukavuga ati sinyari ariko ntihaba ari gana umutingi turabaye abantu bari gusenyirwa hari ku cyumweru ni ku cyumweru abantu bari munsi ya etaje barihinze kandi nizo dushaka kuzubakwa nta somo uri kubonamo imvura iraguye noneho igeze ahandi abantu basenyewe irajugiye irahagaraye ihagaraye mu gishanga nta somo uri kubona none se imana yigishaga abantu ba kera bigishaga gute yabigishizaga mu bikorwa mu byo bareba n'amaso mu byo bakora urumva mwaramutse nubwo rero ngo tujye mu miyoborere n'ubundi niwahari n'ubundi turi kuri gahunda turi kuri misiyo yo kubwira abanyarwanda turi misiyo yo kubwira leta turi mu misiyo yo kubwira abaturarwanda n'abari hanze y'igihugu imiyoborere niyo tugiye kujyamo turaza gutunga itoroshi yacu mu karere ka Ruhango aho umunyamakuru wacu Mahoro Samusoni yakoze inkuru abantu na iposita inzira n'abababaza nabonye n'abategetsi bambaza ngo ibi byabayeho nababwira ati muze kureba amakuru ya BTN uyu mumama yarishinganye mu nkuru ya mbere sinzi nimba muzungu akiyifite njyewe ndi kubona nta mahoro mfite nzicwa aranabivuga uriya wari ufite umugabo we wari umugabo we yamusimbukanye n'imodokari nimba aramubwiye ngo nakunywa nimba aramubwiye ngo nakugira gute araza kubisubiramo hariya bigera bwo uyu mubyeyi witabye imana yishwe atemaguwe yari yabanje kwishinganisha atemagurwa ariko uyu mugabo bari bafitanye ikibazo afunzwe mu ma interview abaturage bagiye bavuga bavuga ati twebwe bosi wacu tugomba kujya kumusura bari babajwe n'uko bosi yafunzwe bagira ubwo batemaguye umuntu arapfa baramucocagura arapfa arashyingurwa ntabwo ari aha gusa hari inkuru twasesinguye hano ku Gisozi y'umugabo ni n'umushuti wanjye afashe mugenzi we aramukubita ukuboko gushaka kudinduka umuntu ajya kuri ribu umugore wumvaga avuga ati kuki umuntu anoshe umuntu agafungwa ariko umuntu wagize umuntu gutya ntafungwa tumaze gukora iyo nkuru ribu ya Gisozi yahise ifata uwo mugabo iramufunga bivuge ko ari presiyo yaturutse hejuru yavuga ati iyi nkuru tubonye kuri BTN uyu muntu kuki akigaragambye ntabwo ari aho gusa hari abaturage bajya gutanga ibibazo bakabona ari akabazo toto reba kuri Kazungu wishe abantu 14 14 harya 14 bavugwa harimo n'umuhungu umwe abakobwa baratakaga bakavuga ngo ni ibyishimo barimo ariko burya muri investigation nta nduri ivugira ubusa ku gasozi bari bukurikirana bagomba gukurikirana kuko ribu ni kivuga nyine kuko ribu niba tubona yafashe abantu batunganye yafashe abantu bafashe inyandiko mpimbano inyandiko mpimbano zirakomeye kurusha uko umuntu yakica abantu ribu niba tubona yafashe abantu birukaga mu muhanda ahangaha wenda sinzi ibyo bari gukora ngo mu muhanda bari kwica amategeko
ibyo byaha nibyo bikomeye kurusha umuntu wica abantu hari gihe rero ujya kuri police cyangwa se kuri ribo uri umuntu ujya kwishinganisha kangire hari ikintu abaze hari amakuru bafite yego hari n'umutima nama we uriye w'imbere we hari ikintu bo mu we ni bo ufite ibyo bintu mu maboko yabo uburemere bwabyo biranagora kuvuga ngo kumenya ko umuntu ikintu ari gutekereza ariko hari igihe ubyo kuvuga uti nari bujye wende rusizi ariko rugenda ariko singeyo sindi bujyeyo kuri utari bujyeyo ndumva ntameze neza sindi bujyeyo hari impamvu wende icyo kigaka kukiri bukubeho ni kinabe ariko umutima n'abamama bawumviye rero iyo umuntu agiye kwishinganisha akavuga ati njyewe ndishinganishije ndumva ndanabizi ku buzima bwanjye buri mu kaga wowe ubibwiwe biri mu nshingano za cyangwa se n'ibiganirije abandi bantu hari igihe uba wumva ari ikintu cyoroshye kuko kitari kuri wowe hari n'igihe muganira ukumva impamvu ari kuguha niziri gufatika cyangwa se nizumvikana kuko wowe icyo kibazo kitakuriho ariko umuntu arishinganishije nta cyumweru giciyemo mpamye ko wenda na bano bayobozi yabibwiye cyangwa se uwo yabibwiye wese utarabigize mu ruhare aretse kwihagararaho mutima nama we hari ikintu mubwiye hari ikiri kumubwira ni ukuvuga ngo umuntu sinavuga ngo umuntu ugiye gupfa ngo arabyumva akabimenya ko ngo nzafisa hiyi n'iyi ariko umuntu ari mu minsi ye yanyuma arabimenya ashaka kutabikubwira ijambo kurindi ariko uzacunge abakurambere iyo urese umusaza yajyaga kuraga gute rega burya hari ibintu biba muri kamere muntu hari conscience n'umutima nama ni ukuvuga ngo ufite papa wakarwara uri Kigali akarinda ava mu buzima utagiye kumusura ariko uzibuke ko hari igihe avuga ati ndabashaka iyo romoro ntikuvamo iyo ufite mama wawe agapfa utarigize umusura mu bitaro n'inshuti yawe hari ukuntu inshuti yawe guhamagara akakubwira uti ariko nk'ubu nko ndwaye ufite utaransura babigenza gute mbo hari ntuza twumva ukumva ko ari akantu koroshye yego ni akantu koroshye ejo azakira ari kwa muganga ejo azakira ariko njye buriya hari rimwe na rimwe arigihe nikira urubanza papa yarampamagara arambwira ati ariko wajye tukaganira ariko njye yapfuye nibura nabwiye umuntu ngo namunzamurire namuzamure murwaze menye ko ari Kigali agwa mu nzira aho umutima ntacyo ushinja kuko yamaze kubwira ni mumusabire transferi aze mukurikirana ari Kigali agwa mu nzira ari kuza ariko n'ubu ntibimvamo nibaza iyo muzamura mbere hose kuko uzi ko mutabonanye ku nshuro iyo muzamura mbere urumva ni ibintu bindi n'aba ngaba rero nabo nuko ngo harategeza atari ko iyi ribu yahangaha iyo tuza kumwakira iyo tuza ariko se bari gukora iki ko nyagukekwa yari yamaze gufatwa yego ariko ashobora gufatwa yamaze gutanga udabizakora nyagukekwa yari yamaze gufatwa ahubwo aho twa ninga ribu yagomba kubaza uyu mugabo kari kuko niwe kabitera ikindi kandi noneho umugore w'uyu mugabo arahabwa ngo nareretswe ngo nerekwa ko uyu muntu ari guturoga kabitera nareretswe nerekwa ko uyu muntu ari guturoga kandi umuntu jantaho ufite imyaka 54 akavuga ati ngiye ndumva ubuzima bwanjye butameze neza ntabwo ari umwana ntabwo abe barakora ya buriya muntu mukuru abarinzi y'igitabo kuko aba afite ibintu byinshi yagiye anyura ahura nabyo hari ibyo yasimbutse hari ibyo atashoboye kwishapa buriya umuntu niyo mpamvu akubwira ngo umuntu mukuru abarinzi y'ibitabo kuko niyo mpamvu umuntu akibura umwana akavuga ati oya garuka kuko hari ibyo yanyuzemo hari n'ibyo abona noneho abana b'ubungubu ntibumva uramukibura ntiyumve kandi wowe hari ibyo wabonye bisa n'ibyo bituma wubaka cya cyizere cy'umurunga wo kubaho imibereho nta nshobora kubwira ngo uratifa uyu munsi hari umuntu hamwe kujya gusura ariko ntugeyo ni uko mfite experience ariko wowe nigeze nkubwira uburyo ki papa yigeze ambuza kugurisha inzu none ndavuga ati nibyo abasaza ndayigurisha ariko nabonye cyamutema kuni n'ubu ntiragaruka ngo iyo umuntu ari mukuru hari ibyo akubwira ndongo yari mukuru adakuriye ubusa umuntu mukuru ubundi ni inzu y'ibitabo kuri ibi iyo umuntu akura agenda asaza ariko afite experience ibyo abonye nabonaga ikiganiro ejo kuri TV10 n'ejo ku cyumweru umumama umwe ari kuvuga ati ngewe yashinze nimba ari asosiyasiyo yo kurengera abantu bakuru yo kubungabunga ubuzima bw'abantu bakuru ari kuvuga ko burya uruhare mu byo ukorera umusaza
cyangwa umukecuru na nahigiye ibintu byinshi cyane n'igihe ngira kanya ko kicara kuri televiziyo nkareba ibiganiro nkabona nk'ibiganiro bifite ubwenge byinshi kandi byiza no mama yaravuze ngo si byiza kuza no mubyeyi wawe Kigali wowe nguri kumusazisha neza burya nguri kumusazisha nabi wagombye kumufashiriza hari kugira ngo abone rwarungano yakuriyemo niho kwisoko rwarungano yakuriyemo rumubone abaganiriza ariko tekereza nguzanye umuntu wawe Kigali umukingiranye mu gipangu umuhaye televiziyo gusa ntabwo ari ukureba ntasuri umukecuru mugenzi we ntasuri umukecuru mugenzi we ntabantu baganira kiriya kiganiro nagikunze cyane urumva rero hari ibyo ariko habaho n'abantu bakuze babishegera kuza i Kigali we yabaye n'i Burayi aravuga ati iriya ni umukecuru wa i Burayi ugiye kumwica nyine hari abantu babishegera reka mbikubwire iyo abishegeye sava rwose ngende umukecuru aravuze ati reka singiye gupfira mu cyaro yego abari ka mujyi wongo wenyine avuga ati kera nacyo imigi kinini cyane abari ka mujyi uramuzana ni kaburimbo n'amatara iriya miferege ni mikoji simba bo biterwa hari ubutuye ahantu hari abantu babi babagome hari n'igihe uhaha avuga twangize abantu babagome uzi ikintu kibitera iyo rwarungano rwawe uri kuvuga utagihari hari abatabarutse hari abagiye mu mujyi cyangwa se abagiye n'ahandi hantu hatandukanye ukisanga uri wenyine hari umwana w'umumotari wantwaye mu cyumweru gishize mvuye guhaha Nyabugogo ambwira uburyo atajyahaye ibishyimbo ambwira uburyo ki adahaye imyumbati yazanye nyina amuvanye mu cyaro nyina ageze i Kigali arambwira ati oya ugomba gukodesha imirima nkajya mpinga kuko nibyo niko kari akazi kanjye ati duhinga ubunyobwa duhinga imyumbati duhinga ati nta kintu tujya tugura kerekeye ibyo mama nyine ngira isoni nkaramubwira ati reka nguhe amafaranga y'abakozi akajyana n'abakozi ariko ubona bimushimishije niko yifuza gusaza ntabwo rero yifuza gusaza abyigana n'imodoka amatara kubera ko aba yarahakuriye aba yarahakuriye imiyoborere rero iyo tugiye mu miyoborere ni ikintu kirekire imiyoborere ni ikintu kirekire turahera kwa mudugudu duhere kwa mutwara sibo duhere kwa gitifu w'akagari duhere kwa murenge tugere kwa karere tugere kwa gavana tugere muri minisiteri buriya abanyamakuru biri umunyamakuru nyamunyamakuru ariko ureba ibiri inyuma kiriya gikuta ukamenya ibiri kuhabera niyo uri umuribu nyamuribu ureba inyuma kiriya gikuta ukamenya ko hari icyaha iyo uri ribu nyariba pano wabyigize hari umuntu ubyigira ariko atari umuhamagaro we ni kimwe niyo uri mwarimu wicara mu ishuri ukabona abanyeshuri 50 bari imbere yawe ukabona umuntu nyamuntu ndavuga ati umwana azaba umuntu ukomeye iyo uri mwarimu nyamwarimu ariko iyo uri mwarimu nyamwarimu wicara mu ishuri ukabona umwana uzaba indaya iyo uri mwarimu nyamwarimu iyo uri umubyeyi nyamubyeyi ugira abana 4-5 ukabona umwana uzakugirira akamaro n'utazakugirira akamaro yego gusa bose ugomba kubakora ariko bose nyine ukabafata nk'abana ukajya ubereka ko nta kibazo ariko imyaka ufite 50 imyaka 40 imyaka 30 ikwereka umuntu uzakugirira akamaro franchement yuzi kwitegereza ni ikibazo rero kimwe mu miyoborere ni ukuvuga ngo umunyamakuru arakubwira ngo hano hari scandale umuntu yaraje nk'ari iwacu ku gisozi umuntu yaraje yubaka umunyariro mu muhanda afite akabara yubaka umunyariro mu muhanda n'ubumenyuze na mbwa ariko uyu muntu agira ubwenge ni karitsiye itangiye kuba iy'abasinzi kandi turimo n'abantu y'ibigage rero ureba umujyi wa Kigali ese turahamagara umujyi wa Kigali kugira ngo ukemure iki kibazo hari mudugudu ahatambuka buri kanya iyo noneho iyo ushaka kuyobora wirinda amarangamutima ngo uyazandiba nabi uyazanyica n'ubundi uzapfa niho ahandi hawe ariko ugira icyo urengera abaturage bagenzi bawe uturanye aho ngaho ibi rero byagiye none bihura n'imibereho y'abaturage aho umuntu ashobora kugira ikibazo n'uwo bashakanye umuvandimwe cyangwa se n'umuryango muri rusange akaba yajya kubwira ikibazo ubuyobozi ariko mu kukivuga akavuga ati twarabicaje turabaganiriza turabunga ati byari bikiri muri procedure yo kuvuga ngo bano bantu bazongere bumvikane ariko akenshi ubuyobozi bukunda gushinjwa kuba iyo habaye ikibazo nk'iki ngiki bo bagira tendance yo kubanza kubunga mbere yo kubanza kumenya ese abantu batari kumwe kuko hari kese zabaye 2018-2019 aho umuntu agiranye ikibazo n'uwo bashakanye cyangwa se n'umuvandimwe we bakabiganiraho bakavuga ko byarangiye ariko nyuma ukumva umuntu yishe mugenzi we cyangwa se hakaba ubujura bakiba abakoze ayo makosa bakabajyana
bakabafunga nimugoroba bagataha bakaza baje kwivugana wa muntu watanze makuru ariko ubundi iyo bakuzaniye ikibazo cyo kugira ngo wumve abaturage cyumva gute aho no gifata minene mugane babaturanye tugifata nk'ikintu cyoroshye ari ukuntu nyine ari kibazo bumva ko cyoroshye nta muntu arayuje hanga akarira akarira wabonye uburyo arira turi ari rimwe kabiri gatatu kane yakiriwe n'abantu bane burare ngiye sinzi gusigiriza byarananiye simbizi kabisa ushobora kukwakira nkakumva nkagutega amatwi ukavanamo n'ukuri aho nkavanamo n'ukuri bari kukwereka ngo wowe wiyandikira bari kwirukana none se uragira ngo itangazamakuru riri gukorera iki iyo ubundi haje abakecuru bari gusenya nimba ari mu gatsata ngo dufite ibyangombwa ngo byo gusana ngo bari baduhaye yego ngo none ngo nimudukorere ubuvugi twese dufite imbunda harundi waje aha ngaha aravuga ati nohereje intebe yamini inuza ibaruwa ku muvunyi mukuru cyangwa ku muvunyi mukuru naransubiza abavuze turasubiriza umuvunyi mukuru twebwe dusubiriza umuvunyi mukuru gute be abaturage badukurikiye mubona ko hari ibyo dukemura swati abategetsi ntibari babizi ukabimenyesha swati hari umuntu warenganye runaka ushaka ku nkuriya nkuyu nguyu wishwe twicyo dukora no kumenyesha gusa zanzigo yego ariko kuza hano kuri BTN ngo agiye kudusengera twese turakuri hari ikintu abantu batari bamenya atari basobanukirwa twebwe turi ikiraro cy'umuturage ni n'ubuyobozi ntahantu ashaka kugera cyangwa se n'amakuru atari afite kuko hari igihe aza akamubwira ati rero ahangaha usimbutse inzego nk'iyi cyangwa eshanu banza unyuraha hari n'uwaje ahangaha ejo bundi papa aramubwira ati se ko warakaye nanjye ukaba undakariye ngewe nagutwaye n'uyu muntu muzanye nakaba wamurakariye nkaba ndeba rwose ushaka kurwana ubu buyobozi bwo uzabutega amatwi wumve nyine uhita ubona uburyo yagiye mu buyobozi uburyo yigize ehe aramubwira ati rero mbere ya byose amahantu banza uyareke nari mari nari nikwitambukira nk'amashyengo wanjye ati mpapuro ufite zirakwemerera kugera aho ushaka kugera hose ariko amahantu ufite n'imvugo uri gukoresha nta muyobozi uri bukwakire banza ushyire uburakari hasi kuko n'undi uri gusaba serivisi ntutegeka cyangwa abategeka ibibazo byose byakaba byarakemutse banza ushyire uburakari hasi utuze ngo n'umusaza mukuru imyaka nka 78 ariko nawe ubona ari kumurebera kure ahubwo tutuze ushyire uburakari hasi ni wa muntu unaga ngo turebe n'ibi ngibi ateko ndeba wandakariye ntazi n'amazina yawe aribwo tukibonana ubu uragera mu buyobozi urababwira ibingana gute ati dore rero impamvu ya mbere ni iyi ngiyi ugomba kumenya ko ari wowe kwaka serivisi uri umugenerwa bikorwa urabanza utuze utekane uvuge ushize impumu nuvugira hejuru uri kubwira nawe ugasanga yifite ibindi bibazo murabasakiza nta kintu muri bukemure uri kumva twe nk'itangazamakuru tuyobora umuntu ahantu ari bujye mu nzira ko zikurikira inzego zikurikirana hanyuma akamenya no kuritwara imbere y'umuyobozi hari abanyarikiye ngo wakira abantu namubwira ati ngewe uzagenda abandi bakwakire kuko hari ibintu abanyarwanda bamenyereye byo gusigiriza bya mama iyo udafite amakuru umenya ujya wemera bakuyobore wowe uraje ngo tukugire inama dusomye impapuro uzanye dusanga wowe niwe wiyandikiye ngo ushaka ya serivisi hari umuntu uvuze ati ngo ngiye ngo mvuye ikaro nyinje kureba perezida wagiye kwa mudugudu mudugudu ntabizi mudugudu ntabizi kagari ntabizi murenge ntabizi akarere ntikabizi intara ntibizi uravuye karongi ufashe bisi uraye inzira itangazamakuru yagukorera ngo oya ngo ngiye mu ndangire kwa perezida uzi kwa perezida nakarima ko munsi y'urugo kwa perezida ni kwa mutwara siwe kwa perezida ahubwo se uguzinze uguza amategeko uba wishe kunangana kubera iki kudasobanukirwa boye abaturage hari igihe namwe mukabike tujye tunababwira dukomere icyo dukomere ingasi cyane hari igihe abayobozi banga kubakira bitewe n'uburyo wagiye noneho ngo ugiye gusaba serivisi mugani wawe menya ko uri gusaba serivisi ibiri mu manza byo noneho amategeko n'amabwiriza birakurikizwa nta kintu wowe wakora urukiko urubanza rukirimo ntabwo bishoboka nta kintu wakora adafite imyanzuro y'urubanza nta kintu wakora hatabaye za kashe zanyu muri za kashe mpuruza nta kintu wakora urukiko rwaramaze kwemeza kereka we najurira urumva niyo yaba arengana arajurira ntaza kubwira wowe buriya ga dufite abantu bazi gusigiriza njye muri kamere yanjye sinzi gusigiriza iyo ufite amakosa mbita naburanye nkavuga ni wowe bimubwira bimenye urimo urarukwa n'ubusa ko ari amakosa hari umuntu ugize ashaka kuza gutanga amafaranga ngo ajye kumukorera inkuru sinzi ngo ashaka kujya kuyikoresha yego ashaka no kwishyura ndamureba nawe mbwira ariko rero wa muntu we aya mafaranga yawe ugiye gutanga njyewe nta munya asigiriza nkorera ikigo ariko sinakemera ko uhumba yego
urabona ko watsinzwe urabona ko mu butaka bagiye hangaha serivisi y'ubutaka ikaza igapima igasanga ntabwo waringiriwe urabona ko byagenze gukena gutya mwereka details zose nge namwereka nsurinyaho randeba ubuse nta kindi nakora waratsinzwe ariko ndabumva byanze kurangira ambwa ati biri sere nta kandi karuna kiriho ni umuntu mubi nakubwira amafaranga yazani tuyahekenye stiri karugo stiri sa amafaranga BTN ishaka stiri nukugira abaturage inama iyo tubona warenganye twagupakira tukagenda ukishyura transport twagupakira tukagenda tukayakura ikibazo cyawe ariko stiri nukubaza kureba uyu muntu ibyo tujyaniye birimo ukuri ese ntaza guhomba kabiri kwibwo ntabwo tumeze nk'ababa arya abavoka avoka kugira kuzatsinda kandi tuzatsinda kindi ntago turabacanshuro kindi ntago turabacanshura ngaha BTN baho kubera publicité kubera abagenerwa bikorwa bacu kubera inshingano zacu nka BTN ni ubuvugizi dukorera abaturage c'est ça ikiraro gihuza umuturage n'ubuyobozi ikiraro gisobanura umuturage uburyo agomba kubona ubutabera mu nzira zose zishoboka yego ariko nanone nibikuraho yuko umuturage naza adafite amakuru ahagije asobanurirwa hari nibyo twebwe tudafitiye amakuru ahagije duhamagara mu nzego zindi umuvunyi yaje ahanga umuvunyi mukuru madame arasobanura aravuga ati ibi nibyo dufite mu nshingano zacu arabirondora ibintu hafi bigera ku munani ibyo dufite mu nshingano zabo hari abandi babifite mu nshingano nawe yatubwiye ko basaba nabo hari ibyo basaba ntabwo dutegeka hari ibyo bafitiye uburenganzira hari ibyo bafitiye ubushobozi bwo gukora ariko n'umuturage kuko ibyo bintu ntazabireba ntazabimenya ntazabisobanukirwa iyo ageze ahangaha ubaza umuvunyi akavuga ati ibyo biri mu nshingano zacu ibyo biri mu nshingano z'abaka kandi igihe umuntu akubwira ati impano imbere y'umukoresha wawe ukamuhamagara ukamubwira ati se uyu muntu bite yari umukoresha mwiza arakubwira ati umuntu rero twatandukanye neza niwe wiyandikira ibaruwa asaba imbabazi nyuma rero gusaba imbabazi komite yarateranye isanga umuntu atagomba kuba muri sosiyete turamwirukana kuko ahangaha muri rewe bahora badusobanurira ibijyanye n'imikorere n'imikoreshereze n'uburyo abakozi babana na ba bosi babo abaye yaragiye nabi wumvisha amafaranga ahabwa wumvisha imerekezo ahabwa ariko ntabwo ntujya ubakamara mu kigo ngo ahangwe nuko ngo wagiye ngo ukagaruka ngo ni itegeko umuyobozi aravuga ati kontara yawe yararangiye nta yindi nta kongera amasezerano guhari ibyo nkugomba ni ibingibi nimba bihari nawe ibyo ngomba ni ibingibi nimba bihari mukarekana neza ese ubundi twakamamaza tukagaruka tugarukana n'inkuru cyangwa tubanze inkuru tuze kwamamaza nyuma twabanza tukamamaza tukagarukana n'inkuru umurongo wa telefoni urafunguye turimo tureba ku miyoborere umuntu yaratabaje arishinganisha ibyo yavuze byamubayeho ese habaye iki hagati ye n'ubuyobozi byagenze bite yego turagaruka mu kanya n'inkuru na Mahoro Samson stiri ni mu Ruhango turagarutse rero mu kiganiro BTN Morning Live ngo tuba tuvuye ahangaha tubibabwiye twifuzaga kubanza kubasangiza n'ubundi iyi nkuru ya Mahoro Samson iradukoreye ku mugoroba yego ijyanye n'uburyo uyu mubyeyi ariko se GF ntabwo afite iya mbere iya mbere twaza kuza kwishaka simenye ko ari muri kino cyumba iya mbere abaye ifite niyo yakina atayifite nabanza duhingiye nta kuko ya mbere niyitanga umurongo uburyo byagenze ariko nahana bivugamo Samson yabivugamo ikindi turacyafite iminsi kwa gatanu twaza zibaha zombi tukabibereka yego turi muri ya gahunda yacu yo kwa gatanu Jeff tuzamukane turagaruka mu kanya yaranyiruka nkanya ni imodoka yaranyiruka nkanya namanuka mbona ndenga hari ari buze kwegisi ayimugongo namanutse ndamanuka ninjira hagarara kuri iyi arambwira ati reka hama hamwe nkugotomere hama hamwe nkugotomere nambwa ntugotomere nawe bakugotomere ngo ubandise ku wa gatatu w'icyumweru cyashize nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe umunyamakuru wa BTN TV yabagejeje inkuru y'umuturage witwa Hitimana Anastasia watakambiraga inzego zitandukanye ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo atabarwe mu maguru mashya dore ko ari no kwishinganisha mu nzego zitandukanye avuga yuko ngo umugabo witwa Muhinda Dawidi ngo amuhoza ku nkeke umunsi ku munsi kugeza naho ngo amukubita nyamara ariko ngo yamuregera inzego zitandukanye ntizigire icyo zimufasha uyu mubyeyi witwa Hitimana Anastasia aya magingo ntakiri mu mwuka wazima kuko yamaze kwicwa
ya mubyeyi wapfuye yari mukuru wanjye twosibere rimwe ibi bijya kuba yarabanje ari ishinganisha ishinganisha muri ribu yishinganisha mu nzego televiziyo yishinganisha mu nzego z'umutekano ariko byarangiye bamutema gushya ugereranyije n'ukuntu yatakambye agatakambira ribu agatakambira abashinzwe umutekano akishinganisha ubona ko hari ikibiri inyuma ariko ndabasabye baturage musura umuryango wapfushije musura na Fortunata ufite umwana wamukiye uyu nyakwigendera hita imana Anastasia kwa gatatu w'icyumweru cyashize mu nkuru BTN TV yabagezagaho yavugaga yuko ngahora totezwa n'uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamushinja yuko ngari umurozi ndetse ngaruga umuryango we ni nyuma yuko umugore ngwa Muhinda Dawidi ngo yasenze akerekwa avuga yuko ngo uyu mugore ngari ubarugira umuryango ibyatumye ngo uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamuhoza kunyeke akamukubita ariko abakozi ngo ba Muhinda Dawidi ngo baje gukora igisa nk'imyigaragambyo maze ngo batangira umubyeyi mu muhanda bamubwira ko ngo nadafunguza uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngo baza kumwereka uyu mubyeyi ngo yakwiyemo telefone ngo maze atangira kuba kamera ari coding ibyo bavuga umwe ngamuca muri humye agenda azana umuhoro ubunda umukubitisha mu ijosi tamukubita no mu mutwe uyu mubyeyi aratemagurwa karahava maze ahasiga ubuzima uwakoze ibi ngo yahise yigamba ku mugaragaro muri aka gasantere avuga yuko ngamaze kwica umugore witwa Hitimana Anastasia maze ngabyigambira mu mbaga y'abaturage yewe nari mvuye mu kazi mageze sanga abahungu barimo barabyina mu muhanda kandi abahungu barimo babyina mu muhanda bavuga ngo bazajya gusura muzeheje havuyemo umuhungu umwe akomeza azasatira mu mukecuru ngo nyakwigendera aramubaza ati ariko siko niba ubyina usanga ubundi ibyo ni ibiki mwatanye ni pawa igarutse ni ibiki muri ababyinaga harimo n'abagore harimo n'abandi bantu b'abana benshi barigende hasigara umuntu uwo nguwo umwe we asigara avuga ati wowe uri mama wacu ariko nubwo uri mama wacu uri mubi uri umugome tari kuko byamera kose turamuzana byaje kurangira muko nawe si nabatayo kuko ndakumuntu muzima umusore w'imyaka 25 26 abatari yanga ku buryo yagenda agatema umuntu ntacyo bapfa umuntu yaje abereye nyina wabo aratemba aracoca ararangiza bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngiye intanda yo kugira ngo uyu muntu yicwe byaturutse kuri Muhinda Dawidi aho bikekwa ko ngo yaba yaratanze amafaranga muri aba bakozi kugira ngo maze ngo uyu mugore yicwe kuri iki cyumweru byaramarira n'agahinda kenshi bashyingura nyakwigendera Hitimana Anastasia bamwe mu baturage ndetse nabo mu muryango wa nyakwigendera barifuza yuko ngo bahabwe ubutabera maze ngo yukubwe Imana Tiyofiri akahanirwa icyaha yakoze cyo kwica umuntu ndetse ngo barifuza no kuzamenya icyo yajijije nyakwigendera kandi yarasanzwe ari nyina wabo baturage rwose iyo karitsiye yangaga uyu mumama bose umva bose babaha igihano ubu mu mudugudu harimo abantu benshi ubu mu rugo twegeranye bavuze induru n'isoka ngo numve ibyabaye nabona binaniye ngo muruze n'abandi bahaze turamushinguye rero ariko icyo dusaba turasaba ko ubutabera bw'abamaso bugacukumbura icyihishe nyuma ya biriya bintu yakorewe Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ntongwe Nahayo Jean-Marie Vianney aganira na BTN TV avuga ko ngo uyu kekwaho kwicanya kwigendera yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse ngo n'uyu bari basanzwe bafitanye amakimbirane uyu yari yaramaze gufatwa ngibi byose bizakorwa mu iperereza n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB yasabye abaturage gukomeza kwirinda amakimbirane nk'aya akunze kuvamo impfu nk'izi zitunguranye wakoze icyaha yarafashwe arimo kutabera afungiye kuri station ya polisi ya Ntongwe hanyuma ubugenzacyaha RIB irimo irakora iperereza ryimbitse rimenye impamvu zamuteye kwica nyakwigendera
ntago twajya mu mwanya w'ubutabera turete ubutabera bukora akazi kabwo ubwo abafite aho bakekwa amaboko y'ubutabera bafungiye kuri police station ya Ntongwe ni bangahe bafungiye abantu bati mu mbaga y'abaturage benshi batandukanye bari baje gushyingura umurambo wa nyakwigendera byaramarira n'agahinda kenshi akanakumiro kabereye mu karere ka Ruhango kumva umugore wari umaze igihe kinini yishinganisha mu nzego zitandukanye yaje kwicwa atemaguwe nyakwigendera Hitimana Anastasia yitabye Imana ari mu kigero cy'imyaka 54 asize abana batatu Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ntongwe ndi mu kagari ka Nyakabungo ndi mu ntara ya Majyepfo oh Imana imwakire mu bayo ni zimwe mu nkuru tujya tuvuga tutifuza kugarukaho bo izi nkuru rero ngezi bakoze hasi banyibutsa ibuye ebe inkuru twize dukora ya y'uruganda rukora amapave eh ara ku gisozi uziko rwafunzwe noneho bariya bakozi buriya mugabo bagashaka nabo kwica uwavugaga ko abangamiye n'uruganda yego urabyibuka ni ukuvuga ngo iyo umukire ari muri karitsiye abita abantu akoresha aba yubashywe kurusha abandi bantu bose kuko ni wikesha amaramuko uwaza rero kumwitambika imbere ushobora no kugenza gute ushobora kumwikiza mu nzira zimwe cyangwa izindi katwumva umuturage Hello? Gabanya televiziyo yawe. Hello? Yego, banza ugabanye televiziyo yawe cyangwa uyihunge. Okay, ubwo ni hano ni Imana Eric. Yego Eric. Ndagira ngo bijye ngo ni hari Imana Eric gusa. Yakwibwira. Bo, Latifa ngira ngo byinshi urabibona koko yuri umunyamakuru ari ibintu byinshi ushobora kubona ukagereranya. Ejo bundi papi ari gukora inkuru na rimwe hari ku gisozi bavuga ati dore umuntu aduteje amazi n'uyu nguyu yari afite abakozi benshi bari aho ngaho bagera muri mirongo hari ushobora kuvuga ahubwo nabo bakagusakiza ni ukuvuga ngo uyu muhinda David niwe promoteri w'uru rupfu rw'uyu mugore muhinda David uyu nguyu ntabwo ni gucura urubanza hano ngo ni kwemfriwanza ubutabera ariko tugireho tunagarukira inzego wenda za RIB hari RIB yaramaze guta ura mugabo muri yombi ahubwo zanzego zibanze zo zakoze iki zari zizi ikibazo uko kimeze nimba uyu muhinda David afite abakozi bashobora kugira ura muntu nabi kuko aramaze gufungwa baranabivuga bakoze iki gabanya televiziyo yawe BTN alo yego namukanye amahoro urumva nyine ni ni ikibazo kinakomeye cyane kuvuga ngo hari igihe utanga amakuru ahubwo ba bandi kubera inyungu bafitemo ntibashobore gukemura ikibazo bararamye ngo barebe hejuru asante sana icyo ni igitekerezo cyawe katwumva undi iyi nkuru yakuriye amarangamutima cyane bitiye nano yego mwaramukanye amahoro yego w'imana tubashimira ku biganiro byiza mutugezaho urakoze ariko kubona umuntu yishinganisha ahantu hose birashoboka ariko bikarangira yaho ubuzima ndetse n'ikibazo biteye n'agahinda kenshi aho utuye nta gihe wari watanga ikirego bakakirengagiza cyangwa bagenzi bakakirengagiza aho ntuye rero ubushize bigeze kunyeba yego nari naze n'umushinga umushinga utubwira ko tuzitura yego narituye maze kwitura inkoko baziba narituye ariko ikimbabaza nuko bakomeje kubireba bikurunegera nyuma narishakashatse ngura izindi nkoko yego umuturage azitega ibinini ampaye nka rero ni ukuvuga ngo muri iryo si tugezemo niba ari ibihe byanyuma nge byarandenze ntakubona umuntu agira atya akakureba abona nawe ntacyo bibereyeho icyo ufite ngo akikunyaga urakoze cyane
nkubwa ngo ikibazo ratifa dufite kugeza ubu ngubu isi yarahindutse ariko ihinduka mu bantu bose ihinduka kuba tegetse ihinduka kuba yoborwa ihinduka ku bantu bose batandukanye ni gute umuntu ataka bazanyica hari kubivuga ku munwa eh yego shinzwe shinzwe n'iryo perereza wagerayo ugasanga nta kintu niki na kimwe bitaye ukatwumva ni muturage BTN allo allo yini ni inkuru yakuriye maranga mutima twakwakiriye Iyo ni inkuru yakuriye amarangamutima mu bantu batandukanye kuko nayipostinze mu n'umuntu w'umutegetsi arambwira ati ntabwo bibaho iranababaje irababaje aho umuntu ashobora gutaka inkuru ngira ngo itangira yego itangira avuga ngo yaranyirukanjije yaranyirukansa ndamanuka arambwira arabyivugira na cyumweru gishize yego baramurikije ntare kukumva gabanya televiziyo yawe kugira ngo tukwitabe cyangwa uyihunge yego mbo leta yagombye gutunga itoroshi zanze guzirebera umukuru w'igihugu zagombye gutunga itoroshi ngewe mperuka bira bintu muri Zaire Mperuka bira bintu muri Zaire kwizwi nabwo kwizwi niho bagupatanaga akakwica rwose n'abajampiri bari kureba yego iyo abajampiri abajampiri ameze nka ruko defense cyangwa daso kuko ruhango nubwo twirirwa tuvuga kuko ijisho ry'umunyamakuru nihereyeho ngewe ruhango tubona imiyoborere yayo itari serious meya rwose uzi kuri mushuti wanjye abarurema ni ikibazo kinakomeye cyane yego firimo Kanyinya nabwiye mujyi wa Kigali kugira ngo baze kudusobanura nimba Kanyinya yose nk'uko meya yabivuze nimba Kanyinya yose no kugira ku basirikare hariya bari buze kuhasenya kuko abaturage ntibakirya ntibakiryama nabibwiye umuvugizi w'umujyi wa Kigali kugira ngo aze kutubariza meya amashira kinyuma niba aza kurisha abaturage inama bahumurize yego aho barahasenya hejuru rusenyi rw'abadive hejuru aho barahasenya rwose kuko urabona ko runegetse hejuru y'abadive kandi n'akantu k'agashumi kari aho ngaho barahasenya byanga bikunda ni na meya bivuze turi no kumwe ubwo mpagaze aho ngaho ariko aho nabwo ntiwarenganya ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntibwamenye niba warishyuye amezi abiri ahubwo nyirizo nabwo ntiwamwishyuza n'abari mu kaga bagiye kumuhirika n'izo nzu kwa Pascal barazihirika utuye mu izo nzu kwa Pascal no kwa Pascal barasenya ariko ahantu ni mu manegeka uretse ko nyine wa mugani utabwira umuntu ngo ibi n'ibi abantu abona ko nta mwana ushobora gukinira hejuru urwo rusengero rw'abadivantisti umwana ashobora kumanuka ko umukingo agahita ashinga ubwambe n'umugani wa papa urumva rero aho ngaho ntiwarenganya umujyi wa Kigali wagombye kureba ahantu hari amanegeka ashobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga ariko atari kwa ujumura ngo Kanyinya yose atari muri rusange kandi niba na Kanyinya yose ni dubisobanuke ariko umujyi wa Kigali ugukubita taranti miri ukongeraho nyine ukajya gushaka ahandi hantu ni ukubita taranti miri yararasaramu ntembeya na Yesu urakoze cyane ntembeya na Yesu hariya amafaranga niko bayita bitiye nalo halo waramutse gabanya televiziyo yawe unavuge cyane nutavuga cyane ndagukata mfata abandi kuko hari abantu bashaka kuvuga cyane urindwereye amaye nkaba no ku gisozi ko mwazindutse ni gute ama yagiye nta mayinite arafite bitiye nalo halo zamura ijwi ryawe
Waramutse neza. Ruhango twarayivuze Ruhango. Meya uzi kuri mushuti wanjye Habarurema ariko Ruhango ikeneye izindi mbaraga zindi kuko meya ashobora kuba afite imbaraga ariko abantu bahasi bamunaniza. Yego naje bera. Ko nta buryo wambira ngo RIB bayihaye raporo ko umuntu ashobora kwicwa. Undi nawe yigirayo. Samson arindajyayo. Yego. Kwebwe BTN twa twatunze turoshi tukereka leta aho bitagenda. Nuno bitikareba inkuru yacu ikavuga atari ko uriya muntu ashobora gupfa wa mugani umuntu ari gutabaza. Nzicwa. Nuno haciye iminsi 2023. Arapfuye. Umweru n'ikigezemo. Bakwe buri ya izo ngizo bigeze kutoraho. Hehe. Bo. Ufite uko ari bibo byo byaturutse mu bintu byo kubura ha. Nawe baza kumwica? Haza yapfuye ahubwo baje gufunga. Sawa, kadukumvunde BTN allo laisser ses histoires. Murao neza. Laisser ses histoires. Waramutse neza uri nduherereye he? Uri ngaha mu Bugesera. Ni gute? Jewe rero ngire ndababwirike. Ni gute mushinga ntahe? Abwo bishoboka ko abaza bicana. Yego. Ha umucukupa kirera uko tutaba abantu bagatabara. Yego. Yego mutama. Yarabivuze mutama yarabibwiye inzego turi hehe naho turi kabwo bishoboka ntabwo bishoboka duhaguruke tuze turatabara abantu ntabwo abantu bashobora kuguma batubona abagabo bakihari ntabagabo bagihari mutama ntabwo vrema ntabwo jewe ruhande aho ntuye ntabwo wotema umuntu ubona ndabizi ntabwo byakunda urakoze cyane mutama ntabagabo bagihari kabisa umuco nuhindukiye niko ari kuvuga mutama cyane urakoze nawe wamwumvise umutama ntabagabo bagihari ni gute ntabagabo bagihari umuntu atema mugenzi we agatemagura ati ngiyaho ntuye nta muntu watema mugenzi ntibikunda ntibikunda nuko akari kinavuze nubwo umuntu yakwishinganisha mu nzego bireba ariko se aba mu gihuru aba n'abana yego arabashaka kumugirira nabi pe ariko se nta wundi muntu uhari wamufasha RIB nayo twayibonye twayibona umuboga mu menyo twayibonye isoko mu menyo n'abaturage n'abaturage bari mu menyo ngaramutse neza masaka za muri rwe ryawe nagira ngo umuboga no yeye ahe afite kabeba dusubirize kapucuri ndakabwiye igasuze kapucupucu rwose nari mfite ikibazo nshaka kubaza yego ni ikibazo cya WhatsApp rwose WhatsApp ikigero iduha amafatire nka ni Masaka adasobanutse unyandikire kuri telefone yanjye kuko nkorana na WhatsApp cyane 0788 zandike WhatsApp turakorana cyane buriya niyo ngize ahantu hari amazi nka fotora bahita babirangiza ko kanya yongeza ahantu amazi yabuze bakabimbwira bahita birangiza ko kanya kuko nkorana na WhatsApp direct ngiwe cyane itandatu gatatu kane icyenda zeru gatanu unyandikire mesaje uko bimeze kugira ngo nyihe ababishinzwe baze gukurikirana ikibazo cyawe ya ariko hari igihe nigeze ntumira n'abantu muri WhatsApp cyangwa abagomba kuba nyandikiye ngahita ikibazo cyawe gikemuka byanga bikunda
Sawara koze nawe katwumve ndi muntu. Mhm. Hello. Hello. Mhm yagiye. Hello. Hello. Yego. Yego Erike. Yana kimuhondo. Imuhondo ngo ni mu kae karere. Mu karere ka Kicenge. Yego Kicenge bakona no kwezi bishimbo by'imishingiriro. Kibazo kimeze gute? Urabona bino bintu byarege bacishije ibitsinga mu mirima y'abantu. Bamwe barabishyura abandi barabihorera bano abakomeye abarimo bishyura abaciriritse banga kubishyura go. Natanze nimero yanjye 0788639905 wayandika kugira ngo uze kunyandikira message noneho dukurikirane ikibazo cyawe. Munani munani. Tana tu gata tu. Kani chenda? Zero gata anu. Ok. Tembea na Yesu. Biti ya nalo? Nalo. Yego? Wala mkanya mahoro? Nani nabe yusika nila chani. Nani hamono yusika uwa adama. Eh? Muraturanye? Oya, turi kumwe kuri televiziyo. Yego. Gabanya ariko ibintu biri gusamira hafi yawe ahongaho. Gabanya televiziyo yawe nyine iri gusakuza. Ntabwo byakunda. Iyo uhamagaye kuri televiziyo undi kuri televiziyo ntabwo bikunda kuko bigenda bisatirana. Byamara gusatirana wica amatwi yacu. Ubwo rero na Tifa ndabona sambiri zigeze, ariko iki kibazo reka tugifatire umwanzuro nk'abantu bari mu Rwanda. Rwanda twifuza, u Rwanda abantu birirwa baririmba imiyoborere myiza, turirimba byinshi bitandukanye. Leta nitwemere tujye tuyiha amakuru. Kuko iyi nkuru umunyamakuru wacu Mahoro Samson yarayikoze. Byari kuba bon bibabaje iyo akora yuko uyu nguyu yapfuye ataraduhaye yuko yanatabaje. None byari kuba araga mu munwa iyo Mahoro Samson akora iyi nkuru yaratabajwe atarigeza akora iyi nkuru bwa mbere. Nyine namubwiraga iyo atatubwira ko yatabaje ngo tubyereke abaturage inkuru bewe ni mu kimuri gishize. Nigize ngera Rwamagana kwambonye umuvunyi nimba bakibikora simbizi. Ngeje kureba bafite departement iriba amakuru yatambutse bakamenya ibitagenda mu iwabo iwabo Rwamagana bakabikurikirana. Dusabe na Ribu. Ribu nziko badukurikira abataramo muri Ribu badukurikiye. Nyakuba murangira turakwemerera se gutaye witaba itangazamakuru imushyireho departement kuko Ribu ifite ibikoresho bihagije. Mushyire abantu bazajya bareba televiziyo wenda bareba amakuru yacu gusa wenda izabire ku murongo mukoreraho kuko itangazamakuru ririho kugira ngo rikurane ubufatanye n'inzego za leta ritungire urutoki leta aho bitagenda ngo rihuze umuturage n'ubuyobozi cyangwa n'ubutegetsi. Byaba rero bibabajeho umunyamakuru ashobora gukora inkuru ngo ntabwo twe dukunda byacitse kuri BTN nuzana avuga ngo ntabwo dukunda igihugu azaba ahubwo ari utagikunda ahubwo yera ngo duheruka kujya hara ku abaturage bamaze gupfusha abantu batatu. Umusirikare atangira gukora muri kamera abuza papi gufata amashusho yangaya na kweretse yangaya rubingisa ari kuvanga ukanyinya yose. Nuko ukibaza uyu musirikare we abari muzima ari mu kazi nanye ndi mu kazi kandi ibi ngibi ndi gufata no kugira ngo twereke abaturage bose kuko rubingisa yabwiraga abantu baraho ngaho ariko bikeneye ko abantu bose bamenye ko ntibari bahari kenya se ntago ari hari. Ariko uri umusirikare ufite imbunda iriya mbunda buriya n'abanyarwanda bayigura ni iyacu. Uyitwaye uyitwaye kuko twasuzuye tukagira gute. None urimo urafata muri kamera y'umunyamakuru s'il vous plaît urafata muri kamera ngo have ngo uyifate amashu. None ibibera aho ngaho tubireba gute. Ibibera aho abaturage none itangazamakuru rimaze iki keke wataza kuba tatuma itangazamakuru kandi umuntu wa mbere bahamagaye ni umunyamakuru. Aho rero n'abanamubyukije ati ibintu byabereye muri quartier yawe ntuzobora kuza hano sinjya mbyuka nijoro. Banyuriza abantu baza kumfata mu rugo. Noneho tugezeyo tugiye gukora akazi umusirikare ngo nuko afite imbunda ariko sha
tugende turakara babretse uyu ndabizi warugiye buriya tujye twubana mu kazi kacu twese kuko biriho kugira ngo bimenyekane abantu bamenye uko birinda none si numara gufata muri nayo ni miyoborere turi kuvuga hariyo yego none uyu muntu yaza kwitabwa ribika igakora akazi kayo uyu muntu abarapfuye none tujye kubona abantu bagiye gufungwa baragomba gukumira ntibafungwe ya miryango yabigiye kubagemura yagomba gukora akazi none imiryango isubiranye murabona ko uyishye nyina wabo yego ariko acunze inyungu kuri David Muhinda kuko ni ufite inyungu nyinshi sinzi niba niba wumvise inkuru neza ni bosi wabo niba baha amafaranga yego ibyo bituruka ku kirere bituruka kutamenya inshingano zawe nange simenye inshingano zanjye wango turi hano mu kiganiro wowe uraza kwigira uwahatari wigira umutegetsi hano mu kiganiro ariko ntabwo wagikora wenyine kimwe nuko nagikora njyenyine yego urutoki rufite icyo rumaze ku mubiri ijisho rifite icyo rimaze ku mubiri umutwe ufite icyo umaze ku mubiri byose birasananirana kugira ngo wa mubiri ube umubiri nyawo n'igihugu niko cyagombye kumera ngengwa aya makuru hano hari akabari abantu bashobora kuzanywa inzoga bakicana kuko bari kunywa inzoga z'ibicupuri inkuru zigahinduka none wowe baguhaye amafaranga uracegetse ako kabari urakaretse ejo hagapfa umuntu ntaho bitariye n'ibi ngibi kuko tubereyeho kugira ngo yuri mukuru ntabwo ubukuriye ubusa hari ibintu ugereranye ukavuga atari ibintu nabonye ibintu iyo nabonye bijya gusa n'ibi iyo wabonye ibintu bijya gusa n'ibyo ugira amakenga ukanabigendera kure iyo ugize amakenga hari aburokora ariko turashaka kurenganya abana muri libo n'abana ntabyo bagereranye nabyo ariko sinzi impamvu baza guha umuntu akazi adashobora kuza gukora investigation agere ku ntego ye na guhaye ingero zinga zigera muri eshatu na guhaye ingero za hariya ku mapave kuri broke sima hano muri ntuza nuvuga ngo abategetsi ngo aravuga ngo ntacyo bitwaye abandi ngo bigize icyo bitwaye uko ni ugukerameza tante nukuvuguruzanya noneho tugeze kwa kazungu kazungu yishe abantu 14 abantu basohoka bavuze induru abo bantu ntacyo bakoze hari mudugudu hari kagari hari murenge abo bantu ntacyo ni ukuvuga ngo ingero ni nyinshi ni nyinshi cyane none hari igihe umunyamakuru nawe akora nk'inkuru akabaza n'abayobozi twita none yarabikemuye twita bakaza gusubiza kuri twita kugira ngo bivane mu kibazo ariko mu by'ukuri ikibazo kigihari ubundi ikibazo ntago ugisubiza kano kanya ikibazo urakimenya ukagikurikirana ukamenya nicyo bita nyine ubugenzacyaha bakagenda bakagenzura gukurikirana ariko ikibazo ukimpaye kano kanya ntabwo wahita ukibonera igisubizo aba ari ikintu kirekire aho niho abanyamakuru n'abategetsi bagombye gukorana ntiwumve ko ngewe ndi guhangana nawe ngewe naguhaye amakuru kugira ngo wowe ufite imbaraga ukemure icyo kibazo ariko birababaje ko n'aba bategetsi bahagera ejo bundi nabonaga inzu bari kurwanira hano ku gisozi ari inzu y'amatafari ahiye yari yubatse neza ariko abategetsi bari kwirwanira ubwabo ntabwo isenywa abandi ngira senywa ntabwo isenywa abandi ngira senywa kandi kuri telefone mwumva bari kubwira uyu mashini ati uyikureho kuko n'izindi bazikuyeho undi ati ntuyikureho kuko yamaze kubona amasaha make cyangwa bamubwira ati ariko tuzabigenza gutya yikureho ariko ntuyikureho siko ubutegetsi bwagombye gukora kuba kwicara hamwe bagashyira hamwe bakareba inyungu rusange kuko n'izo ntuza zo kuvuga ngo yikureho bari gusiganira ku muntu uri kuri tere nabwo bihita bigaragaza imbaraga nkeya z'abo bantu bikagaragaza none uri hejuru ari gusuzugurwa n'uwo hasi kukizira mwazisize hose iriya kukimuyireka kukizira mwazikuye hose kukizira muzireka iyo ni defiance y'ubutegetsi hagombye kuba umuntu ufata icyemezo akavuga ati nabuze ngo muyikureho hatabanje guterana amagambo mudugudu ntaterane amagambo na gitifu w'umurenge murenge ntaterane amagambo na gitifu w'akaga na gitifu w'akarere dore bikaba iniforume ni ukuvuga ngo n'impamvu imiyoborere yacu igenda ipfapfana turi mu miyoborere buriya ku murenge ushobora kuba ukoropa urusha gitifu imbaraga bitewe n'icyakuzanye sinzi muri kubyumva ushobora kuba uri mudugudu ariko umurenge atagushyiramo umwuka bitewe n'ibyo wiyumvamo ntabwo ari ku miyoborere yagombye kugenda kuvuga ngo mu gisirikare niho haba disipurine itaba ahandi kapurari yubaha sajenti uko inzego zigenda zikurikirana soruda yubaha kapurari
kuko afite icyakurusha ofisiye barubahana suzo ofisiye nabo barubahana mu ngeri zabo no mu miyobore niko byagombye kugenda no mu gipolisi nuko buriya iyo umupolisi agusabiye imbabazi wenda mukuru abanza agasaba imbabazi ubu ngubu uri kuri field kwa kundi wenda wakoze amakosa wagera ku mupolisi wenda nimuziranye n'umuntu ukomeye ukamuhamagara atari ko abahungu bawe barandinganyije ntabwo umupolisi ofisiye nubwo ari ofisiye ategeka wa muntu uraho ngaho ngo uri kuri uwo muntu numbi tuvugana none se uwo muntu wamubabarira nabari gusaba ariko ntari gutegeka ntari gutanga woda ngo uwo muntu mureke kuko navuga ngo umuntu mureke muri forces ko bimera araza kuba kuyisha akazi ka kapurari wari ku muhanda bimugereho ingaruka no mu butegetsi no busanzwe niko byagombye kugenda nimba ndi murenge nkaba mfata ibyemezo byo mu murenge nimba ndi kagari nkaba mfata ibyemezo byo mu kagari nimba barambaye station ya Ribu wenda ya BTN Ribu BTN nkaba mfata ibyemezo nko muri Ribu muri BTN yari kwa nuraza guhamagara vuga atari ibyo bintu uri gushaka nibiki no mwitangaza makuru dufite icyo kibazo aho ujya kuri tere wenda bahamagaye ibosi uwo ni uri kuri tere tari kwa dukije umuhungu wawe agahita guhamagara atari ko uretse kwani wacu nta muryo ubikora ti harya byagenze gute aho ngaho hanyuma iyo nkuru wayiretse byaroroshye ushobora kumbwira ni nyiriki nkajya kuri YouTube nkayishyiraho byaroroshyura kuri bose ukambwira ati nguru yireke ngahamagara undi muntu nkambwira atari genda umfatire amashusho ndanaye afite tuyishyire kuri YouTube maze ndebe wagombye kundekera uburenganzira bwanjye nimba nakurikiye inkuru nta marangamutima mfite nta nzangano mfitemo inkuru nkayiha abanyarwanda ukwiri ukwimeze naba rero ikibazo dufite kugeza ubu ngubu abaribu rwose ndabakunda cyane ejo bundi wabonye inkuru twakoze ahangaha twanditse ngo ni ku cyumweru iyo umuturage wagize gutya akubita mugenzi we amudendura ukuboko baza ahangaha bakora inkuru njye nagiye no kuba umugabo n'inshuti yanjye namaza niwe wakubise uriya muntu ngo ni inkoni ye yamukubise ariko niwe yimukubise ni inkoni ngo yaratwaye waje kumurwanya ngo arayimukubita ariko yaradendutse we inkoni ntabwo ayigukubise ikigaragara ni uyu wakubiswe wowe nimba waranitabaraga nta rugumo ufite ufite uruguma n'uyu nguyu ugomba gukurikirana bwarakiye mu gitondo bamuta muri yombi kuko BTN yavuze ko umuntu bamudenduye n'ishusho igaragara none se dukeneye ko nimba umuntu yaragiye kuri riba afite iyo fragitire afite icyo gikomere umuribu ntafite amaso yo kureba akavuga ati umuntu yarakubiswe koko biravuga ko ari inkoni yawe koko ntushobora gushyira mu nyurabwenge ni ushobora kuzana intwaro ushobora kuzana iki gikomeye kukigukubita ukagira amahirwe ukagifata ukakinkubita akaba ari njye ukomereka kuko mfite igikomere ni njye bari buze kubaza ntabwo bari buze kuvuga ngo niwe wazanye intwaro irakwica nta foto nta cyabaye nta muntu wabwiye nta wababonye mu rwanda nta ki urundi rugero rukomeye ushobora kuba mfite imbunda nkayitwara wenda mfite pisitori nkaza kurwana ukaza kuyinyugusha urukandasi wowe wandashye niwe urahanwa kuwanyaza igikoresho nari mfite uragikoresha ugikoresha mu buryo butari bwo kuko njyewe wakinyaze wenda sinari kugikoresha niko umucamanza ahita avuga warusha imbaraga sinari kugikoresha ariko wayifashe urayindasisha ni kimwe n'iyo umuntu ari guhunga aguhunga burya kirazira kurasa umuntu ari kuza kwigira mu mutima nabwo kirazira kurasa umuntu hano umuntu uza mu mugongo ari kuguhunga ari kuza kumurasa mu mutima bibona ko ari kukurwanya niko amategeko akoze ariko umuntu wamurasa mu bitugu ari kukwiruka ari kwirukanka aguhunga wahise kugwa mu cyaha byarangiye rero niyo amategeko ugenda ukareba amategeko yacu yubatse neza investigation ribikora ko ari ibyo ukora tukabona igihe kuzana abantu hanze bahungabanya igihugu ko ari ibyo ukora tukabona igihe kuzana abantu bananiranye tukabona ibatugejejeho ahubwo bafungura tukagira ubwoba tukavuga ati abantu bavuye hehe utu twaha duto ko mbona musakumba abantu mukabazana ariko umuntu watekereje kwica umuntu ni gute uwo muntu muhereza mugana imvugo z'abantu bubu yavuze yatatse yatakambye nta rwego atatakiye muri interiviyu yumvise ko yavuze ngo ni itangazamakuru twararitaki kandi ko Thompson yakoze inkuru none se umurongo we wa nk'iyi ngingo turiho niye kugira ngo tuyiveho tujye amakuru yo hanze hano rero biragoye ntabwo bigoye kuko yicaye ku meza gusesenguza uzi impamvu se reba impande zombi uyu watatse
Yari afite ikibazo. Anavuye mu buzima yanagiye. Yarigendeye. Ejo bamushyinguye ku cyumweru. Ariko nuko arebona none yaravuze. Abwiye abantu. Abwiye abantu babishinzwe. Abwiye abantu biri mu nshingano zabo. Yego. Nanjye ndababaza ikibazo abo ngabo bafite mu nshingano zabo. Ubu bakoze iki? Kugira igihe umuntu apfiriye. Kandi saa honyine nuko ari inkuru tubashije kumenya benshi baratabaza bikarangira hari uko nyine bigenze. Ukibaza ukavuga uti nanone nimba ari imikorere mibi, nimba ari imiyoborere mibi, ahangaha turi kwataka wenda RIB cyangwa se polisi, ariko n'inzego z'ibanze n'abaturage natwe abaturage. Wa mugabo yabisobanuye yavuze ati nta bagabo bakibaho uyu murundi umushinga nayo ataho nturuka iwacu hano ndi nta muntu wakica umuntu ndi kureba kirazira kikaziririza. Yego abaturage barabimenye, ariko abaturage kuki bavuga ngo mu ijoro rya mugenzi wanyu mukabikora hamwe ntibikora ahandi? Uyu mudamu yari kugira yari kuba bari kumuba hafi mu nzira zimwe cyangwa bari no kumujyana ahantu bakamwiva kiwa bari kumwimura ari kuza mu Kigali ariko wenda we kuko yumvaga abangamiwe afite n'ibimubabaje ntirebibwira iyo nama afite n'abavandimwe tunihanganisha uyu muryango. Ariko nk'ahantu hari abagabo, ahantu hari ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, ahantu hari abaturage, ahantu hari amakimbirane mu Ruhango tuzi ko umuntu abyuka ari muzima bikarangira apfuye nimugoroba. Kandi hari abagabo bo ni mu Kinyarwanda bavuga ko badapfa abandi. Ntabwo hapfa abandi. None buri munsi usanga akora inkuru y'umuntu wapfuye yari yabivuze, buri munsi akora inkuru y'umuntu basanze yapfuye, buri munsi akora inkuru y'umuntu wishe mugenzi we. Ni ibintu bikwiye guhinduka. Abaturanyi mwiminjiremo agafu, ubuyobozi babonye imboga mu menyo, mujyanye na RIB n'izindi nzego z'umutekano. Noneho hari n'abantu bafunzwe batagomba gufungwa iyo bakumira. Iyo bakumira. Kuvuga ngo impamvu bavuga gukumira bari kugira ngo barinde umuryango wanjye kuzajya kugemura kuri gereza. Ariko uriya muryango ubuze umuntu, abandi bagiye muri gereza kwiberayo, bagiye kurya ibiryo byacu, kandi harabaye kubanza gukumira kugira ngo ibi byaha bitaba. Gukumira ni nk'aho utuye ukavuga ati ariko ahantu hazaga umuntu mu cyobo. Buriya Satani ni umuntu mubi cyane. Iyo ubonye icyobo ukavuga ngo umuntu azagwamo, byanga bikunda birangira guhima. Erega nandi urivugira ubusa ku musozi. Niyo mpamvu rero gukumira byagombye kuba tugakumira hakiri kare. Ibyo siroga tuvuga z'umujyi wa Kigali tugakumira hakiri kare. Siroga izo karere ka Ruhango ngo ni Ruhango ikeye harya. Ni Ruhango ikeye. Niko bavuga. Ikabaho ikeye izira icyaha na kimwe muzakongereho izira ubwicanyi kuko Ruhango. Ariko iyo tubajije abayobozi atubwira ngo icyo kibazo baragikurikirana, Samson akora inkuru byibuze eshanu mu cyumweru z'amakuru. Meya mutumira yicaye mu ntebe n'undi muntu baba bari kumwicaye mu ntebe y'irya ngaha nicayemo hagati. Yego. Yarambwiye ngo buri wa kabiri, nimba ari buri wa kabiri ngo bakira ibibazo by'abaturage ibikomeye bakabiha umurongo. Meya muracyabikora? Babaye babikora tukaba tukibona ibibazo, baba bakeneye izindi mbaraga zirenze izo bafite. Twigire hanze utubwire amakuru yo hanze, ariko sinuza kutubwira y'i Burundi. Ndayishimiye ngo aravuze ngo abantu bavuze ngo ngiye guhirikwa ngo ndi ntari ifite amajanja, niko yavuze perezida w'i Burundi, ndi ntari ifite amajanja. Agusabye dushyigikire tugaruke mu kanya. Turagarutse rero mu kiganiro BTN Morning Live. Ubwo twagiye mu biciro ku isoko, Jonathan uherako twagiye mu biciro ku isoko, ariko hari ibikorwa byagiye bikorwa abaturage batangiye gushima, ariko Kicukiro haracyari ikibazo. Muraza kutubwira kuko umujyi wa Kigali uzi ko kuwa gatanu natembereye ntembera za Kinyinya, abaturage baranyereka ati dore uriya musozi ntabwo wahingwaga. Ariko haje minisitiri aravuga ati uriya musozi nimugende muwuhingemo ibintu wenda bidatinda mu butaka. Ibi byoroshye imboga, amashu, inyanya, ibiki n'ibidatinda. Hari ibibanza byari biri Kinyinya aho narinde ejo bundi by'abakire, ariko leta yabonye ko ibyo bibanza biri gupfa ubusa abaturage batangira kubihingamo, babyabutsemo n'amasuka batangira kubihinga barayacyaje ku Kamonyi. Meya Silver, Dr. Silver yaravuze ati nta hantu nshaka na hamwe hadahinze hambaye ubusa, hari ibyatsi abantu bashonje, habe ku zuba habe mu mvura, hari ibyatsi abantu bashonje. Nyamasheke uzi ko bari bamaze kwikora nabi, baravuga ati muhinge pasiparumu uvane muzo dodoza, ariko byamaze kugaragara ko Meya ariwe bakiraga igitutu amaze kugenda, bavuze ati muhinge imboga nyi umumeya pasiparumu ari buzikoreshe umumeya uzana ibintu bidasobanutse, wenda yavuga insenda ko zigenda hanze y'u Rwanda umumeya bune barinzi ariko barya kabone muhinge pasiparumu
kwa bagize akarima k'igikoni eh baranamwirukanye mu meya rwa tsitanze amategeko nimba rwatanze simbizi eh noze nzi ko mukamasa byirukanye Nibutse abaturage twakoze inkuru ngira ngo hashize amezi menshi hari umunyamakuru wacu witwa Ernest yakoze inkuru hashize amezi agera mu munani gutyo iyi ni inkuru y'umunangiro z'uyu mwaka abaturage baratuye mu mudugudu wa Bushekeri yego ndabyibuka nk'umusaza warambaye ingofero n'ishati y'ikigina yego baraziranduye uribuka kabisa yambaye ingofero gutya imwe imeze nk'iy'ubudodo n'ishati y'ikigina ukuntu n'ipantaro ntibuka neza ati dore da ati twazivanyemo tuvanyemo imboga ngo tuzateremo pasiparumu ntibabibaza no kuzivuga bazivuga niba ngo niba ngo ari inturusu ngo niba babivugaga mu mazina nanjye ntaza yariyo ukabona abantu bafite agahinda hari imbere y'uko ibiribwa bizamuka cyane gatumbagira ariko ukabona nk'umuntu w'umunyarwanda ababajwe n'ikintu mugenzi wamukoreye jena aka kanya seje kuvanamo imyenda ngo ugende wambaye ubusa mvanye imyenda nkajya nambaye ubusa ngo niko kukubwira ngo varayo imyenda ugende wambaye ubusa ubwo naba nasaze hoya nanjye wabyemera hari igihe usanga hari ikindi kintu wenda kiri butume ubikora ariko turi mu cyumba aho nayivanamo nkabunaguza nyine nkabunaguza ndebya rwa umuntu ateye imbwije munsi y'urugo ateye bya bitunguru bya poaro ateye n'ibindi bintu bimwe bwaga nyine byera vuba n'imiteja barayitereka kura unavuga ati muvanemi none ikintu cyababaje si n'ahantu wavugaga ngo ni ahantu h'ubuhinzi ni umuntu wari wagiye agatera imbere y'urugo rwe imbere y'urugo rwe hagati y'igiti n'ikindi kugira ngo izo mboga nuri zeze bafashe kuko batuye mu mudugudu bakavuga bati mbere ko njyaga ku isoko ndabaza nsoroma aha ngaha munsi y'urugo nta kibazo bati noneho mukureyo izo mboga zanyu mushyire mu pasiparumu noneho ukibaza uwo muntu uri kuvuga iki kintu akamaro k'imboga ntabwo akazi buriya agaha kari ku bundi karahandura karatifa buriya iyo umuntu yaburaye niba ubuzi Kicukiro naho hari ahantu batubwiye niba ari masaka yari umuturage wanyandikiye mu gikari yongeraze kunyandikirayo kugira ngo tuze kumenya ariho kuko bafite meya usobanutse masaka ryose muri Kicukiro bafite meya usobanutse abaturage ngo bahinze niba ari ibishyimbo nk'uko nyine gahunda leta babonaga ari ukurwanya inzara bamaze kubihinga babihinga mu bibanza ngo byabifite none bari kubabwira ngo nibabirandurimo ngo bahinge muri pasiparumu ibishyimbo byamaze gukura iyo mitako iza izo pasiparumu ziza abantu bashonje ubundi maze kugira isuku abantu bashonje ngiye kumbwira ikintu utazuhira ngo usore umushyire mu nkono sibyo kuko uzarebe niyo izuba rije warateye ibintu wenda by'ibiribwa urwana no kuhirwa avuga ati ibitunguru nzabisoroma n'izo mboga nzazisoroma pasiparumu iyo zumye usigiye mwe babakire muri mu gipangu imwe muzuhira abandi nizo ku muhanda wenda izingizi zituma wenda umujyi ubanyaburanga nibo muhira abandi mwese murazireka zikagagara hakaba agapira tugakinamo akavumi kagatumuka tukarindira ko imvura izagwa ariyo uyu murundi avuze ngo iki nta bagabo yavuze ati nta bagabo bakibaho ubundi iyo inzara yateraga abagabo nibo bahagurukaga bagashaka ibisubizo by'imiryango yabo sinzi niba muri kunyumva iyo inzara yateraga abagabo barahagurukaga bose bagashaka ibisubizo nshimira n'umurenge wa Kinyinya by the way kuko nawe utembere nsanga barimo barahinga abaturage babahaye imirima iyo hakurya hari agasozi kari hejuru haruguru kwa gatera hejuru aho ngaho ntabwo kahingwaga ariko iyo ukabonye ubona nibura kariho imyaka none si iyo myaka izaribwa naho abantu bayihinze gusa cyangwa bazasagurira amasoko bagomba gusagurira n'amasoko none se Kamonyi nimba meya wa Kamonyi yaravuze ni naho icyo ni naho ariko ntuza y'ubuhinzi yatangiriye ku rwego rw'ibona nasiyonali ngira ngo Kamonyi ni yeza Kigali ntizabona ibyo turya neza cyane none se bishimisha abategetsi uretse ko turi muri press conference mu mujyi wa Kigali bavuze ko ibishanga babihaye ibigo by'amashuri kugira ngo bijya ibigo by'amashuri bihingemo imboga ariko abantu muri kariyeri aho ngaho ku gisozi kuko abize mu bigo by'abapadiri murabizi uko babaga bafite ahantu hari imirima bajyaga guhingamo izo karoti n'ayo mashu n'izo mboga zindi n'abana bafashaga
gutuma ukutuje kuvuga nakize abana bamenyaga aha bamenyaga guhinga bakamenya no gukora utwo tuntu mukamenya ko byitaga ngo ni jardin ariko ni jardin basoromagamo ya mashu bagashyira kuri bya bishyimbo na wa muceri ukarya yego none ukavuga twazana bikundaga ko baravugaga ngo tugiye muri jardin abana bakaganira bakaruhuka mu mutwe ukamenya ngo hagati y'ishu n'irindi ajya n'uzingana gute hagati ya karoti n'iyindi ukamenyeze ukamenya apfuye tukazijyari mbisi tukarwara inzoka tukamenyamo n'imiti y'inzoka babaga bashyize amahanga babagamo ibinetenete hirya habaga n'intuza n'imishishiro n'imiravumba n'ibiki byose ukabona ni jardin irimo ibyo kurya irimo n'umuti y'ishuri nubwo babaga bifashije baguraga ku isoko ariko byatumaga umwana nabigaga ubuhinzi n'ubworozi byatumaga umwana hari ikintu amenya kuri ubu ngubu rero gufata ibishanga ukabyegurira ibigo by'amashuri nk'amwe nyakaga ejo mu gitondo hariya hano hepfo ni ukuvuga ngo bariye nubwo ndari ibigo byifashije ariko baramutse babonye inyunganizi hariya mu gishanga yego nawe ntabwo yatangamije ngo umujyi wa kigali warabitubwiye ariko nangiye kuzakora investigation nsure biriya bigo bindi by'amashuri biri ku gisozi kuko ifite ibishanga byinshi hari ecole primaire ntora harimo na 9 years ngira ngo hari ecole de carrière harimo 9 years yego aho bose bakenera imboga mu gitondo hari ecole de carrière yindi iri hirya hafi n'akagari nayo bakenera imboga aho ngaho hari ikindi kigo kiri hirya n'abakenera kandi ibyo bigo byose bikikijwe n'ibishanga turimo turareba ishuri ryatangiye ibiciro byazamutse mukanya kubwira ko bongeye abanyamashyaka bisubiye bagiye kugira abaterakarima k'igikoni icyo gishanga umuyobozi w'ikigo abizi yuko azashyiramo bya bindi abana barya burya kugira ngo ibiciro bigabanuke ku isoko ni ukuvuga ngo imvura ntibura kayo imvura yaguye imboga ziramera imvura yaguye ibyatsi biramera imvura yaguye ubona nyine ikirere cyegeranye abantu bari kimwe baze kumbera abagabo bari ku gasozi kari hejuru katahingwaga ubu kameze neza gahingwa yego abantu bari kimwe baze kujya kuri ya midugudu iri munsi hepfo ngo kuri kaburimbo hari midugudu iri munsi ngo bari buryo bahinze mu bibanza bihari abantu bari kuri kaburimbo ngo kagugu barebe iburyo bwaho yego iburyo bari kugenda bakomeza hirya bari buryo abaturage bari guhinga uvuga ngo iyo umuturage ari guhinga abanezerewe bavuga ati ejo cyangwa ejo bundi nzasarura burya nta nubwo inzara imurya ngo imunoze kuko abategereje avuga ati ejo cyangwa ejo bundi icyizere kirarema Jonathan noneho niyo hajyaho ibishogoro urabizi ibishogoro ngenze umushogoro kuko bavuga ibishogoro iwacu ngiyo za cyangwa umushogoro bavuga i Kigali ariko iwacu bavuga ibishogoro ni indimi zitandukanye iwacu bavuga ibishogoro i Kigali bavuga umushogoro ni ibishogoro kuko byabaye byinshi zose ni imboga uriya mushogoro wawutekaga ugahwana n'igishyimbo mahwi bikaba mahwi ubwabyo uriye imboga cya gishyimbo gihenze kiri kujyana n'umushogoro ariko hateganywa yuko wa mushogoro aho uri kuva hazaba ikindi gishyimbo nubwo utegereje yuko ibyawe byera mukarya igitonore igihembe urakizi igihembe ndakizi ni ibishyimbo baba bwatumbitse bakagenda bavanaho biriya bishishwa nubwo bakaza guteka igihembe bakakirisha nk'ubugari ndakizi urumva rero ushobora kuvuga ati ndimo ndarya wenda ibishyimbo biri kumpenda magana angahe magana cyenda ariko ejo cyangwa ejo bundi noneho nzanisana kuko nzarya n'igihembe kuko tugiriye ubuntu imana iduhaye imvura iyo mvura twayibyaje umusaruro muri ya mezi atatu ibishyimbo bizaba bibonetse turajya muri sitarage inzara turya ariko tuvuga ariko reka nihangane sinzateze ukwezi kwa mbere kurashyize ukwa kabiri kurashyize ukwa gatatu ibishyimbo byatangiye gupfundika niba uriya muturage agapfara icyo cyizere avuga ati simpfa vuba uvuga ngo iyo mutetse hari igihe inzara yagize itera za karongi umumama kugira ngo aramire abana umutima ateka ikiringiti uburingiti ubu ngubu ateka ikiringiti arapfukapfuka noneho abana burya bakunda kuba bari gutarama bavuga ati birashya ryari akabona barasinziriye icyizere nabikubwiye icyizere kubera ko bacanye urumva ntuzi ibyo birimo hariya ariko mu cyubahiro ugomba umubyeyi urafunga amaso utegereza ni ukuvuga rero ngo ibyo ngibyo ubigereranya kimwe na cya gihe umuntu ahinze avuga ati ejo bundi nzaba mfite karoti zanjye ejo bundi nzaba mfite inyanya zanjye ejo bundi nzaba mfite ibishyimbo byanjye agira icyizere cyo kubaho ariko mu gihe abantu babona imisozi yasamye gusa nta kigori nta kirayi nta karoti iboneka aho ngaho kandi umujyi wa kigali uratubwira ngo nidukore akarima k'igikoni nta muntu igihugu cyose iyi ni gahunda ishobora kumaze nk'imyaka icumi
none kumudugudu akaba hari akantu ko karima k'igikoni ariko ari maonesho kugira ngo bashimishe leta nta kintu kirimo wewe ndashye narimo akurugo nta rugo rurimo akarima k'igikoni wewe no kwa mudugudu nta kariyo abana batangira urugerero nabonye ministri umwe w'abanyarwanda ko yabwiye ati mutangira urugerero sinzi ibyo babwiraga amagambo menshi ari ku rugerero rwa mbere bagombye kujyamo no gukunda igihugu ariko bakagikunda bavuga ati hari ibyo tubona tugomba gukosora cyanze bikunze kuko banya kubahwa hari utuntu mukora kuko mujye mutwemera kuko igihugu ni cyacu twese kuburi ministri kibivuga ko ugomba kwikorera ibyo ushatse ugomba kugira abantu bo nibura bavuga ati ko ibintu byagombye kugenda gutya niyo miyoborere buryo umuntu kuba uri igitifu murenge ntabwo wagombye kuvuga ngo ni mukore ibingibi ntihagire abantu bagucarengera bakubwira ati ko tubikoze gutya byagenda gutya burya niyo miyoborere myiza burya cyane ariko bavuga ngo ndategetse ngo bigomba kumera gutya ibikunda burya abantu bakuretse igihugu cyakoramo ndategetse ngo abantu bagomba kuva ha bose ibazo babwira ese kubera icyo bavuye angaha ko hapfuye abantu batatu n'umudugudu wose wagwiriwe n'ibiza ese nta buryo bashaka uburyo bakora kanalizasiyo y'amazi akanyura hamwe abaturage bagatura naho ngaho tugashaka ibisubizo icyo gihe wawe unufashe icyemezo nawe ashyiramo inyurabwenge kuko yabonye icyarenji bari kumucarenjinga ariko n'ubwo ngo ndaza kuzinduka mu gitondo nirukana abaturage nta muntu ukubwira ngo usigaho uzirukana n'umurenge wose umva toka uyende kandi burya tuyobora abantu ntabwo tuyobora ibisigara burya abantu badahari nta wayobora iki se nta kintu waba ufite ni aho rero niba ureba rimwe na rimwe ugasanga kugira ngo ibiciro bigabanuke ku masoko nuko abanyarwanda baza gukora yego bagatuzwa gukora hari abo tubona bahagaze hariya ku gisozi kuri kafe ngo ni ku ndege hari abahagaze hariya hajya bahita ngo iki beretwari bahagaze ku ndege hari abahagaze Nyamirambo bahagaze ku ndege hari abafungiye mu bigo by'inzererezi hirya ahangaha hari abafungiye muri gereza zitandukanye hirya ahangaha sinzi icyaba abadepite bacu baticara kugira ngo babanze barebe babye atari ko ari amaboko afunze hariya ubayakoresha tukayabyaza umusaruro ubu ikintu cyitwa amabuye yo kubaka yarabuze hose uyu modoka y'amabuye ni ibihumbi ijana kugira ngo ikugereho y'amabuye yo kubaka noneho ufashe imbaraga z'abantu bagombye gukora ayo mabuye ziri aho ngaho ziri guhekinyira amenyo aho ziri uranazigaburira ko dufite abantu duhimba bitwa abasirikare n'abapolisi n'abacungagereza harya ntibarinda aba bantu bakabyazwa umusaruro harya aba bantu ibi bishanga tubipatanye tukabwira ati gereza ya Mageragere turashaka ko ibishanga mu bihinga imodoka igize ibapakiri bacyure aho kugira ngo birirwe mu ntuza ntibaza bakabihinga neza cyane wenda tukabihagereza zikabihinga da kuko zifite abantu barimo bananiranye bakeneye no kugangahura amaguru yabo barabyishimiye ko bajya guhinga kuko bya bintu n'ibyera ntabwo ari abanyururu bazabirya niba nabirya hari ibyo tuzacungura baryaga n'ubundi yego uri kubyumva niba nari ibyo bahinze hari ibyo baryaga n'ubundi leta yaguraga tuzacungura bikajya mu isanduku ya leta ariko nta bantu dufite bakora hari igihugu mu kinyarwanda n'iki challenge kita gutera ikinyarwanda kizanageraho kikabura oya hari amagambo atavuga mu kinyarwanda ariko dukeneye abantu bagira impinduka bakavuga ati ariko nubwo uri perezida ntabwo ari ukugusuzugura mu cyubahiro tukugomba ariko ibi byagombye kumera gutya niyo mpamvu nyine habaho abantu bavuga ati tugiye kugerageza ibi wakoze ariko turakwereka n'imbogamizi zishobora kuba zaba muri kino kintu wakoze nitumara gutumika mu kanya ndagusomera uburyo inkuru ibanza bari barategetswe n'ubundi kurandura imboga bateraga bagatera ibyatsi bya pasiparumu aho yari Nyamasheke kuri ubu ngubu bati muvanemo za pasiparumu bavuye kwizima nta mwaka urashije bavuye ku izina inzara yaturiye twumvisha uburyo inzara iryana pasiparumu yabaye pasiparumu n'imboga zinatanga n'ibyatsi binatangaje mu zuba birasinzira bikuma hakaza ivumbi imvura igwa rimwe gusa
kongera bigashinyika bikazamo n'urwiri byose byose ariko wakabaye wita ku mboga izo poivro izo seleri izo poaro izo karoti ibyo byose ukenera mu rugo umunsi ku wundi uba abantu barimo bararira kandi bafite amasambu manini ah kuko ni impamvu impinduka zagumye kubaho muwenda mu miyoborere no mu biki n'ibiki hari byo president abazi ibi ntiyabimenye none bakamubeshya ngo ibintu ngo byabaye sawa sawa ngo ni mawe ni mawe uvuga ngo we urimo urabeshya kugira ngo abaturage bagumeze bapfe n'inzara ariko ibyo uri kubwira umukuru w'igihugu no kugira ngo uramire imbehe yawe unamwikiza uva imbere aho ngaho unamwikiza uva imbere yawe ndibuka Mari Makira ariko babwira muri komisiyo oya minisitiri y'ubumwe bw'abanyarwanda hari umuntu bari batumiye bari kumubwira ko muduha raporo nziza ko umwe n'ubwiyunge bigezweho mu Rwanda ibi ngibi bikorwa biva hehe ibi tubona biva hehe by'abantu bica abandi y'abantu byaba binababaje cyane muri gahunda y'umwe n'ubwiyunge waranyuze ukajya kubona umuntu ngo atemaguye mugenzi we ariko n'ubwo bumwe n'ubwiyunge twese tugomba kubugiramo uruhare ari uwacitse ku icumu ari utaracitse ku icumu mbega umunyarwanda muri rusange akabigiramo uruhare yabivuze neza yavuze ngo aho hantu nta bagabo bahari ntuze kwigira ngo wacitse ku icumu wigire sicyori wigire umuhatari ubwo nibigira umuhatari uri kuvumbura abandi batakitse ku icumu ubarakaza nawe ntugire ngo ntuvuge ngo njyewe ngo ndi ikihebe nka biriya byihebe biri hirya hariya kuko niba ikihebe aho ngaho uzica abantu umuryango wawe bawufunge niba wufunga uwugemure za mbaraga zitakara aho ngaho kwisha amanini aho ngaho dutumike twigarukire mu kanya abadutumye mu kanya ndaza mbabwira amakuru y'inyamasheke n'uko bahinduye basubiye ku ntuza kuri gakondo pasiparumu muzireke mutere imboga murye tugaruka mu kanya Jonathan Jonatani mu kiganiro turimo turasomera abaturage inkuru yawe mu nkuru yari yabanje kandebe hari nko mu kwa kabiri k'uyu mwaka Nyamasheke rero bategetswe kurandura imboga bagatera ibyatsi bya pasiparumu abatuye rero abatujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Bushekere mu karere ka Nyamasheke bavuga ko babuze ayo bacira nayo bamira nyuma yo gutegekwa n'ubuyobozi kurandura imboga bagatera ibyatsi bya pasiparumu umudugudu w'icyitegererezo wa Bushekere ugizwe n'imiryango 171 niyo ituyemo ubu ngubu uherereye mu kagari ka Nyarusange mu murenge wa Bushekere watujwemo rero abasenyewe n'ibiza byabaye mu mwaka wa 2021 abatuye muri mudugudu bavuga ko bugarijwe n'uruhuri rw'ibibazo birimo ibyo baterwa n'ubuyobozi busa nk'ubwabatereranye batangaje rero ko usibye gutinya no kwibasirwa n'ibiza kuko hari kuko aho batujwe badatekanye bugarijwe n'imirire mibi ituruka ku byemezo abayobozi babafatiye aho bavugaga ko ubuyobozi bwabategetse guhinga ibyatsi bya pasiparumu bigasimbura imboga zari zibafitiye runini uyu rero yitwa Paul ati tubwiye ko tugomba gutera pasiparumu imboga tukazirandura icyo twifuza batureka tugatera imboga zikadutungira abana ndetse natwe zikadutunga n'imiryango yacu Nyirahabimana we yavuze ko abayobozi baturutse mu murenge wa Bushekeri ari bo bari batanze ayo mategeko ati bari kuturanduza imboga ngo dutere pasiparumu zonyine hose tukibaza niba abana batazarwara bwaki bijya biturutse ku mirire mibi umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke icyo gihe yari Mukamasabo Apoloni we yahakanye ibyo kubuza abaturage guhinga n'izo mboga avuga ko umudugudu wa Bushekeri watujwemo abasinyiwe n'ibiza ufite ubutaka bworoshye ariyo mpamvu basabye abaturage gusigasira imikingo ndetse no gutera pasiparumu none tukiri aho ngaho ko yari ahakanye ko ntabyo yavuze akonye akavuga ko ubutaka bwabo bworoshye nta bindi bihingwa bifata ubutaka byari kuba bihari nyine meya niyo mpamvu yanirukanywe niyo mpamvu yavanywe mu nshingano kuko urumva ko ibisubizo yasubizaga byari makusudi kuko abaturage batatse ko batatse bababaye byanga bikunda tuzarwaza bwakimwe natwe nubwo butaka butete turabuze kuko wowe nge nawe turi kumwe twagira ahantu dusanga ari ubutaka bwatetemye bwatutse munsi y'umuhanda hano uvuye usohotse muri nyuma mu gisakura witsamuye buragenda kandi noneho hariye ni munsi y'umuhanda baramaze iminsi batsindagira nabiriye bimashini hari n'amazi aturuka ruguru ku misozi rumva yamanukagamo hariya icyo kirumvikana ariko noneho kuvuga ngo abantu barandure inuza ibyo kurya none bayigiye pasiparumu zitaribwa zifata ngo zifate ubutaka bavuga ngo ubutaka bufite agaciro kurusha abantu none se hari niba ari kubakira umukingo nimba ubwo butaka butetema bakubaka umukingo ariko abaturage bagahinga imboga bakarya
Uno pasiparumu wakazi terawuzi gomba butema. Kwa utaka butema ni wale butegi mifuka. Wabande, elega, izo baba randuji na gazo kumuchingu. Ihurutu kwa rehoji. Baba randuji zimbede imuri jangu. Ese, njizirijo. Yee. Ubutaka wundi butema bija jenze gute. Harubutaka butema. Hari inzu bahu wa tsedaboru. Ayumaza mene kaunga. Yego. Ayumaza mene kaunga hu. Nimba mga yubate, mga kwa zinu huza, urabuni mifuka bari barunza honga. Urayiwana. Harani kwa bategu. Ungu batanje kwenjira butera. Hei. Hanaho batanje kwenjira. Batanje butera. None se nimba hari inzu. Inzu zara ajizi kaja mubutaka njini budakomeye. Yego. Ichubu za abijara ni ichise. Nukumga butaka butema. Na ya mazagahirimu. Kujero bagumye kubanza gushyigikira ngo aho hose bakashyigikira bakubaka ibizaramba nibubaka ibizahuza leta mu bibazo yego ahangaha ngira ngo n'impamvu bivuguruje nuko uyu muyobozi wa karere atakiriho bari banze kwivuguruza bataza kuvuga ati turaho duciye mabuga amazi kandi yafashe icyemezo kitari cyo yego naho ubwaba babonaga ko yafashe icyemezo kitari cyo ariko bakavuga ati uyu n'umuyobozi wa karere ntabwo tugomba kumuvuguruza aho rero niho habereye ikibazo kugeza ubu ngubu dukeneye abantu bimpinduka sinze kuvuga ngo baze kuvuga ngo uriya mugabo ngwagira amatiku ngo sinze kuvuga ngo uriya mugabo yanga leta nanga leta turayikunda kundusha nimba ubeshye umukuru w'igihugu ngiye ngabona ko amubeshye nkamubwira ati umuntu arakubeshye nyakuba perezida wa repubulika nge ndi mubi cyangwa niwe mubi ukiri aho ngaho umunyamabanga ashyirwaga w'umurenge wa Bushekeri ni Munezero Eva yavuze ko basabye abaturage ko buri rugo buri rugo rugomba kugira akarima k'igikoni yego twizeye imana Abraham aravuga ati ba byari bigoye kuba hano hantu tudafite akarima k'igikoni ubu ntitukirwaje bwaki ubikizere cy'ubuzima cyagabutse ntiwumva se kigena kubwira gasekari yego akomeza avuga ati turasaba abatuye umudugudu w'Bushekeri kuko bashyiraho umutima urukumva kuturima tw'igikoni bagasuramamo imboga zo kurya tugashyiramo n'imbaraga zo gukurikirana ko buri rugo rugafite mutacyayi mu buranga ibyo kugura ku isoko nawe tugura turafite mu rugo nyine abahugura sinza ugeze ugeze kuri 200 umubani 200 200 eh urumva ni umucyacyayi nakubwiye ndi mu kiganda ko dufite ibishanga bya kera nk'umucyacyayi byinshi byinshi tugasagurira n'amasoko tugasagurira n'amasoko ariko abantu babirebera baravuga ati ntacyo bitubwiye ibyo ngiye ibyo ntacyo bitubwiye ubara rero ngo nimba ngiye bitu mucyacyayi nange sinyangura umucyacyayi n'abantu babafite baza kuwufata mu rugo reka urumva kereka ko dufite washaje tuvuga ariko uyu munyu ukase nabi ndakwiyama nukujyana umukasi ndabizi uzara umukasi cyangwa ukazana icyuma ukawukata kugira ngo wororoke n'ubundi wishitura ariko uje gushitura gutya ngiye nakure burya nakubita n'ibipfunsi byinshi cyane uriyo niho ureba abantu niba be strict mu byo bakora nimba uhinga ubujye ati ngiye guhinga nimba ugiye gutashya ubujye ngiye gutashya nimba ugiye ku akazi kose ugiye ukerekeza umutima nibwo iyi nzara tuzayitsinda nibwo nibikiro ku masoko bizagabanuka kuko hari umugabo w'umuntu wafashe icyemezo nuhano kugisozi yihingira ibisheke aravuga ati ubwisuko hari yahenze reka nyense kuri ibisheke wa mutobe w'ibisheke abari wenshira mu gikoma ni inwere uriya mutobe rero ni isuka niyo nyasukari nyasukari urumva nuko ishakamo ibisubizo arabandi bavuze ati ubu imboga zarabuze reka tujye twisoromera hari imigozi bateye imboga imboga none iyo migozi akaba ariyo birira urumva no gushaka ibisubizo by'imboga mu gihe tugitegereje ikindi gisubizo yego kirambye turabigenza dutse none no nyagasani yadutije ibihe byiza imvura yaguye nabonye ni wanje pasipari uzongiye kumera ego imvura igwa rimwe gusa geneye umuntu haza gukata rimwe gusa urumva itazashibuka na voka zanjye nabonye zimeze neza ziriho amayi aho niho ntegeje ziriho imiteja icyo ntegereje kuvuga ubwo rero no kuvuga ngo iyi imvura yaguye hari ibyo tubona tukabona byahindutse ibyo byahindutse bihinduka kubera ubushake bw'Imana noneho dufite ubwenge Imana yaduhaye kuki utafata isuka ngo uhinge kufite aho uhinga kufite aba bafite umudugudu bafite imbere y'urugo yego imbere y'urugo muvane mizo ndabo zanyu ni muzirya nimuvana kuvana mizo ndabo zanyu mugire gute mukuru ubuhinzi bwa kijyambere kandi bworoshye yego imirama nimba ari ikintu cyambere nabonye gihendutse ku isi no mu Rwanda ni umurama ariko ikibazo cy'imbuto zagumije kubura zakomeje kugenda zibura imbuto zo biraguye ariko imbuto zamye zinahenda kuva kera imbuto zirahenda ariko noneho mbere ko tugera kuri izo mbuto
imboga zo murazifite mukanya twavugaga igihembe igihembe ni ibishyimbo rwose uri bugure ukabitumbika ugateka ukarya umunsi ukarangira uwundi ukaza ugiri gushaka izo dodo zawe yego inyama zo mwarazibagiwe turabize ariko byibuze murye n'ibifite byibuze n'ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara aho ngaho muhinze iwanyu hari abafite inuza amajaride manini mureba mwatema amapave nta n'imodoka mufite Bo gisirimu urya no kuba wariye gisirimu no kuba wariye Si ubwambere no kumuna Nize ko abantu ngo biwanyu hano mu mugi muri mu mugi rwagati Eh Munashobora kugura imyenda ariko ntabyo kurya afite mu Aho nakweretse urutoki Berekana pawo Bamwe muri mwe Eh bamwe muri mwe hano Kigali munashobora kuza yambitse neza yigize umuhata ari ite amarashi Meze neza Eh aje no kugusura ku mizi yose iri gutamira amarashi ariko wagire ugasanga nta n'indobo y'ibishyimbo afite. Ahubwo yavuga ati nta bitanu ufite. Eh nta bitanu ufite. Aragusuye. Eh. Murariye wenda wa mutume cyangwa se yakubwe kazana gusura ako wanamwije ahubwo ati none se abantu bose niba bagurutse maringaringa mu mujyi wa Kigali umuntu wese akigira maringaringa akikomeza atariho akaba adashobora gufata mutunga agiye guhahira urugo rwa umuntu w'umugabo ngo baraza kunseka akaba ari umuntu w'umugabo adashobora gufata isuka ngo ahinge munsi y'urugo ngo ahinge mu imboga ngo abantu baraza kunseka ngo yabaye inganzwa ko umugore aza gucika se ubwo yabuze ibyari azajya aho biri eh akamera nka yanuza ya pusi ivuga ngo zaratetse ngo ba urya ikintu kiranga umugabo na amaboko akora niyo ufashe ikaramu urya ni isuka yawe uri guhingisha Niyo ufashe umwiko wawe uri gukora hahani ni isuka uri guhingisha leta hari yakinye bamwe ngo batanze uburenganzira bwo ubutaka bwose uzabona uzagenda uhinge nta muntu uzakubuza bupfa kuba butari budahinze yego nimba barafashe iyi initiative ayo mahirwe mwabyaje umusaruro ko uri umusaruro wa bibye ntabwo wasaruro utabibye niyo mpamvu rero turi kuvuga ngo ibiciro bishobora kugabanuka ariko natwe ubwacu tubigizemo uruhare kandi runini cyane ntabwo ibiciro bizagabanuka kuko twavuze kuri televiziyo ntabwo ibiciro bizagabanuka kuko leta yavuze gutya na gutya ahubwo ibiciro bizagabanuka kuko abaturage babigizemo uruhare babigizemo uruhare gute bahinga nivuga ngo imboga zishobora kuboneka mu kazi ryanjye nuko zabonetse ko zihari nimba ibishyimbo bihenze ubwo uraza gufata aya n'abantu barega batazi guteka ryanjye nigishyura mukobwa wanjye gutekera abantu benshi nivuga ngo iyo ibishyimbo bihenze imboga zidahenze ukora imboga nyinshi ugashyiramo ibishyimbo bikeye kuko abantu bakeneye kurya gusa nta kindi kintu iyo umuceri wahenze ibirayi bihendutse uteka ibirayi byinshi kuko nibyo biri kuboneka noneho umuceri ukaba muke kuko kwiririzo depense izindi iyo ubugari bwabonetse uteka ubugari kurusha uko wateka imiceri umunsi ku munsi niyo principe y'inga ubundi niyo principe ya restaurant kuko ntabwo ushobora kuba ngiye guteka inyama uzi ko inyama ziri guhenda tuko biraza gusaba ko ipuru yongeza y'ibiryo kugira ngo y'amafaranga uyaganye uyatsindire ariko ntabwo ushobora kuza guhomba icyo gihe rero ni ukuvuga ngo iyo ibirayi bihenze umuceri uhendutse uteka umuceri mwinshi iyo umuceri uhenze ibirayi bihendutse uteka ibirayi byinshi no mu ngo iwacu ni ukuvuga ngo iyo kawunga ariyo kuboneka niyo uhata umuryango kuko nibwo bushobozi ufite nubwo bari buze kuba barimo baritotoba baritotoba ariko barabirya bariye si wowe wambwiye ngo haryoha inzara haryoha inzara mushikenge haryoha inzara hari igihe uvugisha ngo sinjye ibijumba wakibona hari inzara yaguhekenya ukavuga ati ah nikibisi nari nzi ko nzarya ibitoki nikibisi nari nzi ko nzarya ibitoki nzi ko nzarya umuceri nikibisi uragihekenya nikibisi uragikukuca burya haryoha inzara haryoha inzara nukuvuga rero ngo kugira ngo tuze kubona ibiciro ku isoko bigabanuka ndabigiramo uruhare urabigiramo uruhare arabigiramo uruhare twese turabigiramo uruhare kuko tubona isuku mu mujyi wa Kigali tugiramo uruhare no kugira ngo ibiciro bigabanuke mu mujyi wa Kigali bijye hasi buri muturage wese yagombye kubigiramo uruhare kuko abanye mufite akarima k'igikoni aho ngaho kuko mutagura mucayicayi mucayicayi ubwo ngubwo niza ku isoko biraza kugurwa n'abantu bake kuko we wavuyemo gisindimo nkuko umuntu atagura ibijumba ni ukuvuga ngo bya bijumba byaje kugura ku isoko ni mubyejeje we wavuyemo biraza kugabanuka bishakwe n'abantu bake nabonye ibijumba kuntu bimeze iyo mu rugo nabonye bashyizemo imigozi y'ibijumba ushobora gusarurira ibijumba mwarya iminsi itatu kandi ari ahantu hatoya ntawe ukinahinga ntawe ukinahinga ni ukuvuga ngo iyo kamonyi bejeje twebwe abanyakigali turaduhokerwa tukavuga ati ibiryo byahendutse kuko babanyakamunyi ntibaza kudutera ku byo kubiza kugurwa hano mu nk'iyo nk'iyo ufite insina ana nk'ari hari igiti cyayo cyavuka hari iminsina hehe no kujya gutonga n'abaturage buriya sinjya ngo uravuka ntegereza zikera kuko sinzikunda
nzikunda nziruzi nyine ku giti cyane nubwo ngo iyo ufite icyo giti nimba zikundaga harabo uhamahirwe yuko bya bikiro bimanuka sinzi niba mwumviye fenomene nubwo ngo nimba abaturage bejeje ibijumba cyane nta bazabizana hano mu mujyi wa Kigali kuko babizanaga bakaza kubidutera abanyakamunyi nubwo ntibaza kubiduteraho nimba ibishyimbo byeze iburasirazuba abanyaburasirazuba bararuhutse ibishyimbo biraza mu mujyi ari byinshi tuze kubona ibishyimbo twebwe tutabibonye abanyamusanze nibo bahinze ibirayi ibirayi bikera sawa sawa babandi bagomba kuza kubigura i Kigali babiza musanze ntibabigura i Kigali baragura ibyo wabi musanze noneho twebwe turuhukirwe no kugura byabi ni uko ibiciro bigenda bishobora kugabanuka ya sukari nimba dufite uruganda rwa kabiruka rwihagije ntabwo turi buze gutumiza isukari mu mahanga kandi dufite uruganda rwihagije turaza kunywa ya sukari y'ikabuye bituma yayindi iza kuzihendutsa ikenewe n'abantu bakeya ni ukuvuga ngo ibiciro bigabanuka n'abaturage ubwabo babigizemo uruhare nimba ibirayi byabuze Musanze bakabihinga bakabyeza bya bindi byaturukaga mu mahanga nabyo bikagomeza bikaza urumva ko bitazahenda kimwe kuko hazaba haje uwasaguriye amasoko nimba hari abantu bahinze karoti hano mu gishanga cya Gisozi uvuga icyarindwi cya karoti urumva icyo gishanga cya Gisozi nimba gihingwamo karoti zikaza kuba zeze ntabwo nibuze kujya kwa Mataye Nyabugogo mubwire ngo mpa karoti kandi uzifite n'ubu ntiyambona Nyabugogo hariya kubera inyanya zeze ndagura inyanya za bitanu zuzuye ibase zishyire hasi Shakira yambwiye uburyo bazikora iyo zabaye nyinshi hari ukuntu bazikora babita stock hari ukuntu bazikora bakazisya bamara kuzisya akamera nk'uko zisarisa isanzwe kugishyira gusa kuba zitetse urumva rero dukeneye abafasha myumvire kugira ngo batagumeza gusesagura nk'ibyo nkubwiye nari nkubwiye nyuma tunasoza ntabwo wagombye guteka ibintu bihenze hari ibintu bihendutse ibyo iyo uri umukozi wo mu rugo ntabwo ubishyiramo imbaraga uravuga ati bose arahari ntanamenya ko byabuze ariko rero aho inyuri urugo akavuga ati ibishyimbo birahenze ikiro cy'ibishyimbo kigeze ku cy'atandatu ariko imboga z'igihumbi twaguraga imboga z'igihumbi uragura imboga z'icyatatu kugira ngo uze kuvanga na bya bishyimbo uze kugabanya ntuza yabyo bigenda neza ariko ni ukuvuga ngo twabaye baterera iyo ngiyo natwe ubwacu tutuma ibiciro bihenda kubera ko utavuga ngo ntazamera nka cya kigabo cy'igisambo kiba ari inyama ku mugozi irinde kuba inyama ku mugozi ariko ube responsable y'urugo rwawe kuko iyo ubaye responsable y'urugo rwawe nturuharira umukozi iterambere ryanyu rirazamuka uvuga ngo iyo hariye iterambere ryawe umukozi wo mu rugo araguhombya byanga bikunda uvuga ngo nimba atekaga no ku mavuta abagore mujye muri amavuta abakozi bateka washobora guteka akabona biri ku bishayininga kumva ko ari byo biryo Jeff Muzungu niyo nziba umusore biro bavu turagushubije cyane mwakoze kubana natwe ndetse n'abandi mwese mwadukurikiye mwicecekeye cyangwa se mwatubwiye ubutumwa bwanyu turaza kuza kubusoma mwakoze cyane nabakoze nyabona mwiga izindi ngamba zo guhangana n'iri zamuka ry'ibiciro atari ibyo tuzakomeza kwicwa n'inzara yego ariko ikigaragara nuko icyizere kirahari amaboko mu mifuka tukiga uburyo abandi bantu babaho iyo umwenyezi mungu yaduhaye imvura burya aba yaduhaye umugisha ahita akubwira ngo naguhaye ubwenge naguhaye imvura jya gufata isuku ujye guhinga nguhaye imvura nawe nyereka kamata jembe n'isuka ugende nawe ujye mu gitaka uhinge nyagasane akugenere ibizagutunga n'umuryango wawe okay wakoze injira namwe mwadukurikiye mwakoze cyane mukomeze kugira ibihe byiza BTN Morning Live nakagaruka cyao